iyo tariki rero kigira garuka yanyuze inzira yo mu Burundi kuvuga za Bujumbura uvuye muri Tanzania ahitira mu misozi nyine nibyo agera mu Bugesera hageze asanga imodoka yamutegereje bamwambika kidamu agera nk'umudamu utwite ndavuga ibyo yambwiye ageze ku kiraro cya Kanzenze barabahagarika babahagaritse rero bari bagamanye kwaza kuvuga kwa twite ahanyura nk'umuntu utwite ndetse bavuga ko yindi hafi kuvuka bati mutambuke batambuka aho yabagiye ni hari hahoze rompo imbere ya kiliziya notre famille niko bayita y'umuryango mutagatifu i Kigali ajya kurara kwa barukeba inzira rero yanyuze niyo ngiyo ntabwo yanyuze za Kagitumba cyangwa se za Katuna nk'uko bamwe babyandika ndavuga ibyo nabwiwe uzampinyuza dufite ukundi twazabimubwira ntabwo rero Kigeri ageze aho ngaho ku itariki ya 24 nimugoroba igihe ngira ari ndi Nyamirambo sinari mfite uburenganzira bwo gutora ngiye na fande nari umwana ariko ibyo nabonye nyine ngo nubwo twabonye ku buteri igenda baza kuvuga ngo yagiye nko mu masaa 10 saa 10 n'imwe saa 12 bava kwiyo ku buteri ari yafashe umwami baramufashe bamusubiza iyo yavuye ngo bamugeje Bujumbura baza kumushakira indege yongera kumusubiza Dar es Salaam iki kintu niyo kintu mugomba kumenya mu mateka yawe ibindi rero bababwiye noneho nibyagiyeho independence imaze kuboneka habaye za kudeta abakoze kudeta bababwiye ibyo bakoze bababwira n'amarorerwa bakoze bamaze kuvanaho iyo kudeta nako bamaze gukora iyo kudeta ntabwo byagenze neza kuko abirabura si hose ariko tugomba kumenya ubuzima bw'abantu tukamenya n'abapolitiki n'abanyapolitike ibyo bagiye bakora bashobora kubihanirwa ariko batagombye kwicwa mu Rwanda rero ibintu by'ubwicanyi byabaye bimeze nk'ikintu cy'akamenyero turica abantu ku manywa y'ihangu turica abaperezida bisoba kwica abaperezida babiri ukumva ubu mubaye intwari n'ibindi nyinshi ibihugu byaba u Rwanda n'u Burundi banyarwanda banyarwandakazi cyane rubyiruko mugomba gushaka indi mibereho ntabwo ubwicanyi aribwo buzakomeza gutanga imibereho y'abanyarwanda ngo butagira ubwo rero mu by'ukuri muri ibyo simburana perezida Kayibanda bamukoreye coup d'etat ku itariki ya 5 z'ukwezi kwa 7 umwaka w'igihumbi kimwe 1993 ibyakurikiyeho maze kubibabwira uko ubutegetsi bwafashwe n'uko nabwo bwavanyweho bukavanwaho n'inkotanyi n'ibyo ngibyo ibyo nta wabibabwira ibyo ngibyo murabizi ingira ngo ibyo mwagombaga kumva ni ukujya mumenya ko inyenzi zitera ntabwo zateraga zivuga ko zishaka ko Kigeri asubiraho gusa zashaka no kugarura ingoma ya cyami ibyo ahiye rero nabibabwiye nabyo ntabwo Kigeri yagarutse Kigeri yagiye aba mu mpunzi nagira ngo mvuge kuri iki kibazo cy'impunzi mumbabarire nibiza gutinda ndaza kwisobanura icyatumye Kigeri yabaye impunzi aba impunzi ari umwami ajya mu bihugu byo muri East Africa yabaye muri Uganda ngira ngo banamwakiriye neza bo muri Uganda yabaye muri Tanzania yabaye no muri Kenya ariko inkotanyi zigiye kuza zabanje zikajya ziriza amaraso zibeshya ko zishaka gucyura umwami nawe niko zamubeshye ariko ntizamucyuye ndagira ngo abana bato batazavuga ko hari umuntu w'umuhutu wigize cyangwa se abo bahutu mukunze kuvuga ko rero batumye umwami Kigeri ataza abanze ko Kigeri aza ni inkotanyi abo biyise inkotanyi interahamwe niba ari interahamwe nako inyenzi z'ubundi bwoko banze ko Kigeri aza mubimenye ko abo bantu banze ko Kigeri aza kugira ngo yakirwe nabo bari bamaze gufata igihugu nibura bamwubahirize nk'umwami wigeze gutegeka no kuvuga ancien chef de l'état ntibabikoze anatanze ntibamwakiriye aba bantu rero ntibamuhashyi iby'amategeko no kumenya by'amategeko yacu ntibabyitayeho bagiye bakoresha ibintu by'amoko turi abatutsi twarashize tumaze gupfusha miliyoni imwe n'ibihumbi 666 iyo mibare ntibaho rubyiruko rw'u Rwanda mugomba guhaguruka mukamenya ko ikintu cya mbere mbere yo kuba umuhutu n'umututsi n'umutwa mugomba kumenya ko muri abanyarwanda icyo ni cyo kintu cya mbere ariko numva iteka mwitwaza ko muri abatutsi
abandi ko muri abahutu mugashyiraho ndetse na nyamwinshi kw'ibyo bintu byonyine bihagije ntabwo bihagije yewe ndi umunyarwanda icyo ni ikintu cy'ambere bityo rero ibindi byavuzwe sinirwa mbibasobanurira nagira ngo mwabyumvise nkabangira ngo niba hari ibibazo mufite cyangwa se ibyo mwatwungura mu bitekerezo mubitubwire nkabangira ngo mbabwire ko ishyaka LDI ntabwo twarishyiriyeho kugira ngo tujye twirirwa tuvuga amateka twarishyiriyeho kugira ngo ribe ry'abanyarwanda bumve ibitekerezo niba bumva ibitekerezo byacu babishimye barijemo ikibabaje ni uko tutari mu gihugu si ukuvuga ko twanze kukijyamo ariko ni uko tubanga kugisanganywa babisha urumva abantu baricwa babivuze ukica umuntu ndetse ukigamba ndetse hari n'abavuga ko bishe abashefu d'etat kugera n'igihe bavuga bati na Kikwete twamwica ntihagire icyo tuba Kikwete wo muri Tanzania byaravuze ntabwo rero gutegekwa n'umwicanyi aribyo bidushimishije igidushimishije ni ugutegekwa n'umuntu watuma abanyarwanda bongera gushyira hamwe bagasukirana inzoga bagasukirana n'amazi bakongera bagashyingirana bakongerana bagahana inka cyangwa se bagahana amasambu bakabaho batekereza imiryango y'abanyarwanda yabayeho na mbere mu mateka yabo batagiye gutekereza muri mw'abazungu babwiye ngo ras yanditswe n'umupadiri witwa Leon Delmas ngo rase z'abahutu rase z'abatutsi rase z'abatutsi ibyo bintu ntabwo bibaho hari ubwo rero mbivuga ho bamwe bakanyitwaraho umwikomongo kera ntibyabagaho niba mwumva mugomba kujya mwemera ibyo bashobuje babatsindagiye mu bwonko cyangwa se bakabitsindagira mu bwonko bw'ababyeyi banyu muzabikomeza ariko ntabwo byabaguye neza byatumye mu Rwanda kandi mutarashobora kubaho abantu baza kuvuga bati uwo muntu bamwe banyita ko ntabwo navuga ukuntu basubiye banyita ntabwo wenda bamwe byabashimisha niko mbizi ibyo ari byo byose ngiye ngomba kuvuga ibyo nzi kuko ibyo ngira ngo ndangirizeho ni ibingibi kuri biriya by'ingoma ya cyamunene nabyo bibe n'ibyerekeranye na Musinga banyarwanda banyarwandakazi mu nyumva n'abaneba yewe ibitekerezo mfite nibyo kubanisha abanyarwanda rwose ubu mvuze ko nubaka monima z'abantu bagize akamaro mu gihugu nakubaka monima z'abagabo babiri nabanza nkubaka monima y'umugabo Musinga ahari ho hose haba Inyanza haba mu Kinyaga yigize kujya bamujyanye Kamembe bamufungiye aho nta bajya kuyubaka aho ni muri Kongo mu Rwanda ho byaba ngombwa kuko niwe muntu wa mbere wabwiye ababiri gica atekereza ku miyoborere yabo ntabwo yigeze abibwira abadage ushaka gutegeka abantu b'abategeka abagaragu babo gushaka kubakoresha imihanda gushaka kugira guteka no kwita amazina no kubaha gatigisimu yabo ngo bayige bayimenye ntihakagire uwongera gutekereza guterekera no kubandwa ntihakagire ndetse n'uwongera kwita umwana izina rye yandika ibaruwa yandikiye umukobwa witwa Musheshambuga turamenye inkuka batizwa yari umugore wa Rwagataraka ni mwene wabo wa Kagame yari umwega ba wari wagiye gutwara ikinyaga ari mwene wabo kuko rwa Gataraka ari mwene wabo w'abanyiginya bari ba Kagame bona bavuga amagambo kuri ya n'abanyiginya ba kera urumva rero umuntu rero yiyopoje atyo baramwirukana ajya kuba mu kinyaga mara y'imyaka 9 ajya muri Kongo mara y'imyaka ngira ngo 10 hanyuma aza gupfa ubu ntibazi naho bamushyinga ibi rero ni ibintu bibi cyane umuntu arwanije igikoloni ari umwami yumva ko abanyarwanda bagomba kubana badategetswe n'abazungu kuri ubwo buryo babiri batise undi rero numva ni umuntu watinyutse twabivuze kuba yaremeje muri ayo mashyaka yari yateranye ati nimureke dushyireho repubulika aho abazungu bakayanga bageze aho baje kwiyemerera bati mubaze rubanda ikaba yarabayeho na n'ubu ikaba ikiriho ubu nawe ni ugukorerwa munini mugomba kumenya amateka yanyu ndabazigira abantu baza kubarindagiza bababwira iteka ko jenoside yabaye ubwo jenoside yabaye ugomba gukanyaga abantu ukabiba ibyabo ukabasenyera amazu ukabitira igihe ushakiye ukoresheje abasirikare bamwe bavuye muri Uganda ibyo bintu igihugu ni icyanyu banyarwanda banyarwandakazi mugomba kumenya kukirengera byaba ngombwa tukongera gutanga ibindi bitabo ariko tukaba tuzi neza ko abana bacu bazavuka mu gihe kizaza bazabanaho amahoro batavuga ko ari abahutu ko ari abatutsi cyangwa se abatwa bakavuga ko ari abanyarwanda bakongera bagashyingirana bakanywana igihugu cyabo bakakiyobora uko bakiyobora murakoze rero niba hari ibibazo mufite ku itangazo ryasomwe
ngira ngo twabaha umwanya tukaba twizera ko ibitekerezo ishyaka ryacu rifite kandi dusangiye n'andi mashyaka bizakomeza gukurikizwa bikazatugeza ku mahoro meza n'umubano mu Banyarwanda. Bakoze cyane. Nakoze perezida wa RDI Rwanda rwiza kuba tugejejeho amateka meza n'ibisobanuro abanyarwanda bakiri bato bakeneye kumenya kuri aya mateka. Tukaba rero tugira ngo abafite ibibazo babibaze, hakaba hari n'abari kudukurikira ku mbuga hanze nabo ibibazo bari kubaza batugezaho turabibagezaho. Nkaba wenda nimba hano ndi kubona ari ufite ijambo twarimuha Kamisi. Ya murakoze. Reka mbanze mbashimire ku ikiganiro cyiza bateguye, kandi mbanze nshimire musaza Faustin Twagiramungu ubwitange akomeje gukora kujura abakiri batoya nka byinshi, ariko nikamwe kugira ngo ubashe gusobanukirwa ntabwo tumwumva. Hari ikibazo Kamisi, ntituri kumva neza. Hari ikibazo wenda agomba kuba ari umurongo utameze neza, gerageze urebe ko wegera inyuma ho gatoya. Urikumva nabi rwose? Biri gucika. Gerageza kuvuga uko mu video Kamisi. Ko muranyumva noneho? Yego. Muranyumva neza? Aho biragerageza. Nashimire ku bw'iki kiganiro mwateguye. Mbanze nshimire n'umusaza Faustin Twagiramungu ugerageza kuduhugura nk'abakiri batoya kugira ngo tubashe kumenya amateka yacu y'ukuri atarimo ibihimbano. Kabone yuko buriya amateka twagiye twigishwa cyangwa tubwirwa amenshi arimo ibihimbano. Nk'urugero nshobora gutanga n'aya amateka yavuba ahangaha yo muri 94. Abantu baratwemeza ku mugaragaro ngo hapfuye ubwoko bumwe, ariko tubizi yuko hari n'abandi bapfuye kandi hakagira abantu babyemera bakanabyubahiriza. Mbere yuko rero ngira icyo mbaza, nagira ngo benda niba munyumva mbanze nivuge. Njyewe mbarizwa mu ishyaka rya RRM nari mu mpuzamashyaka ya MLCD. Dufatanyije muri uru rugamba rwo kugira ngo tuzarebe yuko ejo hazaza igihugu cyacu cyagira ubutegetsi cyangwa se ubuyobozi buzima bwa bundi bwishyiriweho n'abaturage muri demokarasi. Nubwo bikomeye, ariko n'urugamba tugomba kwiyemeza kurwana, tugasaba n'Imana kugira ngo izadutere n'inkunga. Ngarutse inyuma rero gatoya, benda nkabaza nti umusaza nkamubaza nti ese ko hari amateka yacu twabwiwe cyane cyane kuri iyi tariki ya 28, hari abo nabonye bavuga ngo ni umunsi wa demokarasi, ni umunsi wa repubulika. Ese koko ibi bintu bibiri ni umunsi wa demokarasi cyangwa ni umunsi wa repubulika? Ese ibyo bintu bibiri birasa cyangwa biratandukanye? Kuko njye mpamya ko uyu munsi dufite repubulika, ariko demokarasi ishobora gukora ahantu hari ubwami, demokarasi ishobora gukora ahantu hari repubulika, demokarasi ishobora kubura ahantu hari ubwami, demokarasi ishobora kubura ahantu hari repubulika nk'iwacu. Noneho ndibaza ese aho ibi bintu abanyarwanda nitubisobanurirwa nabi tukanabivangavanga, bibaye se tubisobanurirwa mu buryo buri bwo, demokarasi na repubulika bitandukana bite cyangwa bihura bite? Demokarasi n'ubwami bitandukana gute cyangwa bihura gute? Muramukoze. Urakoze cyane, ikibazo cyawe kiroroshye kugisubiza, kandi kuko igice cya mbere wowe wakishubirije ni ukuvuga se ko mu Bwongereza nta demokarasi haba. Mu Bwongereza demokarasi irahaba, na hano mu Bubiligi ntuye demokarasi irahari. Ibyo rero nibyo byageragejwe ko ubwami bwabaho, ariko nagiriye wenda mbicamo gato si ukuvuga ko aba
abanyiginya bose siko bari batekereje ko habaho umwami w'umunyiginya n'ababagaho wenda ntabwo bagombaga kuba bavuye mu bahindiro nk'uko byari bimeze akaba ariyo mpamvu natanze urugero rwa Bwanakweli bwa Nturo ya Nyirimigabo ntabwo ari ukuri ati bigwi nawe ndamuzi kubera ko twari duturanyeho n'abaga inyamirambo yishwe mu bantu bishwe mu mwaka w'1963 tutagiye muri ayo mateka rero yandi ikibazo cyawe ni cyiza nawe wakishubirije demokarasi ishobora kuba ahantu hari repubulika ishobora no kuba ahantu hari ubwami ariko ngira ngo abanyarwanda icyo bashakaga icyo gihe bajya muri biriya bya referendum bo bumvaga ubutegetsi bwa cyami bwavaho bagashyiraho ubutegetsi bwa repubulika iyo repubulika nayo ikazaba iyoborwa na demokarasi n'abantu bari muri demokarasi niyo nuko nguko mbyumva numva abavuga ko ngo ku itariki 28 ari umunsi wa demokarasi abo ngabo barabeshya ntabwo ari byo demokarasi ni ikintu gikwira hose ntabwo ari ukuvuga ko hari abantu bagomba kukiharira bonyine nkaba rero sinzi niba wenda mbishubije neza gusa icyo nasaba abanyarwanda n'abanyarwandakazi ni ukujya bamenya amateka yabo nk'ibyo ngibi byo kuvuga ngo bazanye demokarasi ku itariki 28 ntabwo ari byo n'abandi bagendera kuri repubulika aba b'inkotanyi ngira ngo babeshye rubanda ko bo bafite ukundi bazategeka kwiza ntabwo uyu ntabwo twagezeho demokarasi ntitwayibonye iyo na repubulika ntayo dufite amagambo make ni ukuyitwaza ariko ntayo kuko ubutegetsi buriho burutwa n'ubwahozeho ku ngoma ya cyami kuko abantu bajyaga guhaka bakabwira umwami bati turarengana akabarengana ariko abo ngabo ntabwo ariko bameze abategeka iyi repubulika ni abantu baje bafite urwitwazo rw'umujinya ko ngo babaye impunzi bamwe bari abana b'abashefu ibyo bati ubutegetsi ni ukubufata tukiba tukica tugafata Kongo tugakira tukavuga ko turutuyemo ariko twaraguze amazu rero Los Angeles aha mu Bubiligi mbese mu Bwongereza n'ahandi hose igihugu cyacu kirakoreshwa n'abantu bamaze imyaka 26 urumva bavuga ko igihugu ari icyabo ko bakigaruye n'ibyo wavuze nabyo nibyo byo kubeshya imibare bavuga ko abantu bapfuye ari ubwoko bumwe gusa tugakoma mu mashyi igituma dukoma mu mashyi ibi bintu bivuzwe kandi hari ibyo tuzi ni ukugira ngo tuticwa ntabwo rero tuzakomeza kubaho dutyo reka rero iyo mvuga rimwe na rimwe ntabwo menya ko narengeje igipimo ariko naje muri iyi nama abantu banyiyamye bambwira ko ngomba kujya mvuga make ndagira ngo umbabarire njye ndumva ari ibyo bisubizo nabwo murakoze muzehe murakoze ikibazo cya kabiri benda ntabwo ari ikibazo ahubwo ni uko numva ibintu njye sindi mukuru cyane ahubwo ndaza kucyerekeranye n'ubwoko ubwoko njye nakoze ubushakashatsi bwanjye ntawe abintumye ninjira muri Uganda nza kubona itandukaniro ry'abakiga abanyankore abagande abateso n'abandi nk'abo ngabo mbona hari amatandukaniro rwose ateye ubwoba ugasanga umuntu atandukanye n'undi kubera ururimi avuga kubera umuco afite ukabona nicyo kiri mu kubatandukanya koko noneho njye ntagarura ubwenge bw'iwacu mu gihugu nkasanga nta kintu na kimwe gitandukanya ibyo batubwiye ngo harimo abatutsi ngo harimo abahutu ngo harimo abatwa ibi bintu rero iyo ubibajije abantu cyane cyane bagendera ku moko aho kugira ngo bagusubize bati dore itandukaniro tubona bahita batubwira bati mwebwe muri abo kwa Kagame mwebwe mushaka kudutwara muri FPR yakuyeho ubwoko bwacu ntawe udukuriye ahangaha wahatanga busobanuro ki kugira ngo tubashe benda kuzaza tubwira abantu tuti nyamuneka ibi bintu bababwiye n'uburozi nibyo nkunze kubivuga ariko bamwe ntibanyumva ariko igituma batanyumva ndacyumva nanjye nuko kuva mu mwaka w'1950 reka tuvuge na 30 batangiye gupima amazuru bagapima n'amabinga nibyo bita amashanya n'ibindi nk'ibyo ndetse ngo n'imbavu ntabwo abanyarwanda ibi ngibyo bari bazi byo gupima amazuru ariko niyo gupima imbavu kuko no mu muco wabo abahutu babaye abatutsi ni ishyano ryose baragabiwe babibwami ndetse barungura bamwe
mubanyiginya na biga byarabaye neje ubundi ndiho abahutu bagiye barungurana n'abatutsi cyangwa se abatutsi bakarungurana n'abahutu babayeho ntabwo twajya gutanga ibimenyetso byinshi ariko hari nk'abapari mu butu twavuga nk'uwahuzwe cyane n'umuhutu w'umupari mu butu witwaga Makuza Anastase yarunguye mu bakagara ntabwo bamubwiye ngo genda ntiku ntituguhe umugeni umuhutu baramumuhaye kubera iki kubera ko bari bazi ko nawe azitunga umwana wabo wenda ntahakenera ari ugukena si icyaha batutsi barakenye n'abavuga barakenye kera rero nk'uko bivuga barashyingiranaga none se ko amateka tubwira ko abarenge ko aribo bantu banje no mu Rwanda kubashyira ngingiranye n'abami kugeza ku mwami wa cumi n'ijana ibyo ntabwo babihakana ntabwo bigeze rero bavuga ngo nungu bariya ngo ni abanyarwanda nkatwe kuko tugiye muri ibiro by'abatutsi ikirimi bavuga ni ikirimi cy'ikibantu ntawavuga ngo hari umuntu uvuga igitutsi ntabwo kibaho reka rero noneho nkubwire ni uko uzashaka igitabo cy'umugabo cyitwa Leon Delmas cyanditswe mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo itanu na rimwe niwe wasesenguye ibyo ngibyo by'amoko biteye isoni kubona abantu bandika ngo race urumva race ubundi ni umushinwa ni umuzungu ni umuhindi ni n'umwirabura izo nizo race twebwe niko twabyigaga kera tukiri abantu ariko kuva icyo gihe rero babwiriye abantu ko ngo ari za race ko batutse ari race n'abahutu bakaba race n'abatwa abazungu barabitandukanije bavuga ko nubwo abatutsi ari race y'abirabura ariko bafite akandi kantu k'igitangazo akarero kabacengiyemo bamwe ubona hari abashaka kugenda agashaka kuzamura ijosi kandi ritazamuka agashaka gukanda imbavu kandi zitagikandika agashaka kwigenza uko abandi batagenda ngo nabahamite hamite ni iki kuba umuhamite bisobanuye ntabwo igihugu cyacu gishugomba gushingira ku bantu bavuga ko bafite ubwabo bwoko butari kimwe n'ubw'abandi ko n'abandi nabo bafite ubwabo bwoko butari kimwe n'ubw'abandi kubera ko ari banyamwinshi abatwa rero se ubusi nakugira ngo bavuga twabahaye akato mu magambo make abatwa singiye kuvuga amagambo menshi ariko nakoranye n'umutwa wari ufite izuru rigondoye risa n'irifite agapfu kandi yari afite na metero imwe ngirango na mirongo inani yitwaga Kanonika abamuzi bazamubuye bagana mu rukerereza ariko twarakuranye ngo nabuze ibintu by'abahutu n'abatutsi n'abatwa muzabigumemo ariko umuntu ntimukabyite amoko niba ariko mubishaka abashaka gukomeza kwita ibintu amoko n'abashaka kwica abantu uranyumvira si no kubica gusa no kubiba no kutwibira igihugu bakagitegeka bonyine ibyo rero rubyiruko mwebwe muri mwavutse imyaka ya za mirongo itandatu irindwi umunani icyenda kugeza ubu ibi bintu mugomba kubyirinda mugasubirana igihugu cyanyu mukongera mugashyingirana mugatangana inka n'uko zitakibaho mugasangira urwagwa hamwe mugaterekera kimwe mukabandwa kimwe naho ibindi ni uko babishuka abazi birirwa baririmba bose baratwishe ariko tugiye tuvuga abantu biciwe abatutsi nibo baba benshi koko niko muvuga abiciwe muri Congo abahutu bishwe basa n'abatutsi bishwa n'ayo mabandi yari yitwaje amahiri n'imipanga basa n'abatutsi dore ko ari by'umwe ntabwo naruhangira icyo mvuga ndagushimiye cyane kuba ubajije iki kibazo uravuga ko wagiye muri Uganda kandi kuko nibyo twebwe tuvuga ururimi rumwe twarashyingiranye twatuye no ku misezunyo ndagira ngo ndangirize kuri iki ngiki cyavuzwe na Nyerere Nyerere nanjye yarabimbwiye muri mirongo icyenda na kane yaje Kigali n'iyo wa Kigali bamuhaye kugira protokole yarambwiye ati ibyami ntabwo mbyumva ati kuki abantu batura ku misozi imwe bagashyingirana bakavuga ururimi rumwe bagasenga kimwe bwacyo bagafatana mu mihogo bakanigana nta gasozi k'abahutu kigize kabaho nta k'abatutsi kigize kabaho abantu barabanye ku misozi kuba babi barabayeho ntabwo byavuze ko bahutu n'abatutsi bazabana twarabanye twaranywanye twagiranye ibyago twararize twakubitize rimwe abantu bakennye bafashe imipanga bagafata isuka abo ntabwo bari bakiri abatutsi ariko barabubahiraga iyo babonaga babanye n'abandi bantu ibi byababivanye kuri iyi ngoma y'abagome bo rero bategeka u Rwanda bisa n'ibyarangiye hari n'abakureba mu muhanda bagashaka kuba bakurikira icyo ngicyo gusa bavuga ko urakoze cyane kumpaye akanya ko kugira ngo usobanurire ibintu
ntavanjiri nigisha icyo nigisha ni umubano mu bantu ntavanjiri nigisha icyo nigisha ni ukugira abanyarwanda bagira ubumwe nta mafaranga mbishakamo nuko mvuga ibyo nabonye ndi umwana nabona ibyo nabonye maze gukura nkumva mfite agahinda kuko utabanisha abantu abantu birata bazamura amajosi bagira ese mwagiye mujya muri Afurika y'Epfo kore nabo abadamu bafite amatako ameze neza akaba n'abafite inyaya yirabura bakaba bafite n'abafite ijosi rirerire bakagira n'andabyinagaye niko baticana kubera izo mpamvu niba ari abatutsi mushaka bameze gutyo muzabasanga muri Afurika y'Epfo no guhamiriza muzajye muri Botswana nimuvuga ko muhamiriza kuje abantu muri Botswana muzamura akaba bigira ibitangaza mugahugukanga n'urwaru kubona baramaranye abarundi barishwe muri 72 bazira ibyo byamuko hafi 1500 n'umugomba tugomba kuba turwaye ntabwo turi bazima reka rero ndekera aho ngaho kuko iyi nama twari twatumije ndabona igiye guhinduka mu mitingi ndagira ngo mumbabarire ikibazo cyanjye ndakiri sindi niyo nagushubije ariko ngewe numva navuze ibintu nagushobora murakoze mwa Kamisi komera guce mu ijambo sinzi niba nabaza icyanyuma benda nkarekeraho nkarira n'abandi ikibazo cyanyuma kireba umwami Kigeli wavuze uburyo yaje ngo akagera Sainte Famille noneho ngo bakaza kumupakira mu ndege bakamusubiza iyo yaturutse wawe wibugiye uti nta munyarwanda uko nakumvishe nkurikije ibyo wari urimo kuvuga bigaragaza ko nta munyarwanda wagize uruhare mu kumupakira no kumusubiza iyo yaturutse none nibaza nese niba yaraje nk'umuntu ukunze u Rwanda yenda avuga ati bihinduka birampindukana niba abanyarwanda banyica banyice niba banyiza banyize uyu munsi tukaba dufite abo yasize hanze babanaga nawe benda nabo bumva ko batagomba gusanga abo ngabo bari bamuhejeje ishyanga kandi barahunganye nawe twakora iki kugira ngo abo bantu nabo igihe kizagere bumve ko igihugu ari icyabo nk'uko natwe dushaka gutaha mu gihugu cyacu murakoze kandi ndarekeyeho ikintu ariko ubaza ibibazo byiza wowe ibibazo byawe ni byiza ko bituma nabo mungana babyumva cyangwa se nabo n'abakubwa mu ntege yewe nanjye nigeze kuba umwanerega nari Nyamirambo iyo ndege yahise Nyamirambo tuyireba abantu bazaza kutubwira ko ari yari ijyanye Kigeli i Bujumbura kugira ngo bazamushakire indege nibyo ngibyo ariko ikosa ryakozwe nabo Babiligi bari kureka uwo muntu agatsindwa ari mu gihugu ngira ngo ni nacyo yashakaga kuko referendum yarabaye ariko Kigeli ngira ngo yari mu bantu bayishakaga cyane kuko yagiye muri runo abari nabo ubwira abantu ati ntihagatora abagabo gusa ati muzareke n'abagore batoye kuko mu Kinyarwanda kera bavuga ko abagore bose abategarugori bose arabo bose baba batwakazi baba abantu kazi mukunze kubata n'abatutsi kazi n'ibyatwa birababaje rero kuba yaragiye ako kageni ntabwo ari abahutu birukanye Kigeli bamubanye aho ngaho i Kigali n'indege n'ababiriye ntabwo abanyarwanda aribo bamwimye uruhusa rwo kujya kureba kujya mu munsi mukuru wa independence ku tariki ya 23 z'ukwezi kwa gatandatu muri 1960 no kugira ngo abonane n'umuntu yakundaga witwa Rumba nta munyarwanda wigeze abyendera ibonamo na rimwe ni kimwe n'ibyo ngibyo byerekeranye n'iyo repubulika biranditse byanditswe n'umuzungu wa hano witwa Rujiste bavuga ko Kayibanda yagiye kumureba amubwira ati ejo hazaba inama ubona kuzaduha sekirite inama ibwo inama muzayikore sinshaka kumenya ibyanyu twebwe tuzabaha gusa uburinzi birekeraho ngaho nakubwiye abantu bari mu nama ntabwo ari abapari mu tubagiye hariya ngo bashyizeho repubulika babanje kudiskuta n'abandi icyo tuzi ni uko baraderi bo bumvise ko bagiye kujyaho ibya repubulika bo bahuriye kubisohokera urumva ngaba rero ngewe ngira ngo ushimire kutuma abantu bato babyumva ntabwo ari abahutu birukanye Kigeli abamwize mu ndege ntabwo ari abahutu nta niyo bari bafite icyo gihe kimwe n'uko atari bo bamubujije kwinjira mu gihugu inyenzi zashatse ko agaruka mu gihugu ntibyashobotse kandi nyiragira ngo abanyarwanda abanyarwandakazi mujye mwibuka ko u Rwanda rwabonye independence ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi w'igihumbi kimwe 1963 nta kintu rero umunyarwanda yaba umuparimuti yaba umuntu ntari yagombaga gukora
kirenze ibyo babiri ubwabo bagomba gukora bari barashinzwe kuyobora u Rwanda babihawe na Loni ayo mateka mujye muyamenya kuko iteka muratandukira mukubwira ko abantu bose ariko bayobora reka rero turekira aho ngaho kuri icyo kibazo murakoze niba nta bindi bibazo kwa vuga ko kiganiro mwagisinye bamushimira hari n'uwabaje biriya bibazo byose akaba yababarije umwanya wanyu se mfite ibibazo hano excuse mfite ibibazo hano ni bine ariko ndabishyira muri bibiri nabajijwe n'abantu bari ku rubuga rwa internet bari gukurikira ni ibibazo ikibazo cya mbere kiravuga ngo ishyaka RD yirirwa hamagarira amashyaka ari imbere mu gihugu n'ari hanze mu gihugu gutekereza uburyo hajyaho leta y'inzibacyuho igomba gutegura amatora adashishitse noneho bakagira bati amashyaka ari mu gihugu yabujijwe uburyo ni ukuvuga amashyaka atavuga rumwe na FPR abaturage babujijwe uburyo amashyaka ari hanze nayo ntavuga rumwe ese mubona ibyo bintu bishoboka byakorwa bite icyo ni ikibazo cya mbere ikindi kibazo cya kabiri kirimo bitatu ariko ni ikibazo muri make kireba ububanyi n'amahanga nabambajije ndagishyira mu magambo make kigira kiti u Rwanda rurashaka kubana n'u Burundi kandi kuva na kera u Burundi n'u Rwanda byigeze bibana noneho nyuma birashwana ariko ubu ngubu amagambo avuga ko bagomba kubana ese mubona uwo mubano ushoboka murabitekerezaho iki nubwo bavuga bati murabitekerezaho baba bavuga bati ishyaka LDY ribitekerezaho iki ikindi bakavuga bati ishyaka LDY riravuga iki ku byerekeranye n'amasezerano minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda Biruta yasinyanye n'igihugu cya Amerika cy'uko abasirikare ba Amerika bagomba kuza ku butaka bw'u Rwanda bafite intwaro kandi batagomba no gusakwa kandi bakaba bafite uburenganzira bwo kwica umuntu cyangwa se abantu kandi ntibagezwe imbere y'inkiko icya gatatu nako ubwo ni ikibazo cya kabiri ariko kijyanye n'ibyo bakongera bakavuga bati ishyaka LDY rivuga iki ku gikorwa cyo kohereza ingabo muri Centrafrica kandi abanyarwanda bahora ku marondo bavuga ko bafite umutekano muke nibyo bibazo muri make bambajije murakoze ntabwo ari muri make ni muri menshi kuko ibyo bibazo byose ntabwo nabifata mu mutwe ubwo uragenda unyibutsa icya mbere kigira kiti gaho subiramo numve icya mbere kigira kiti ishyaka LDY rirahamagarira amashyaka ari imbere mu gihugu no hanze y'igihugu kuza gutekereza uburyo hagomba kujyaho leta y'inzibacyuho ati kandi ubutegetsi bwa FPR buriho ayo mashyaka ari imbere mu gihugu yabujijwe uburyo n'abaturage babujijwe uburyo baracecetse baracararumira n'amashyaka ari hanze nayo ntavuga rumwe batese mubona ubwo uburyo bwo gushyira iyo leta y'inzibacyuho muri ayo mashyaka byashoboka ni icyo kibazo bavugaga ni ikibazo cyiza ariko ibyo by'inzibacyuho sinzi niba wabyanditse abihurijeho n'abanyarwanda benshi uko babitekereza inzibacyuho se kugira ngo bigende bite hashyirweho ubuhe butegetsi cyangwa havanweho ubuhe butegetsi twavuze mu itangazo ko kuva ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa kabiri ngira ngo niho twavuze ntabwo umuperezida yigeze ajya mu ruhame nk'uko yari akunze kubigira cyane cyane iyo yajyaga kurata imigambi ye yo kwica abantu ngo kwica Kikwete akaba yasohotse akabitangaza kwica Sendashonga akaba yasimbutse cyane ndetse yitakuma avuga ko kugira ngo abe yarabishe ari ibyo yewe n'akari igihe ahubwo abibwira abantu ngo bihaye Imana ukabona nk'aho bavuze bati nyakubahwa ntukavuge ibiteye isoni ahubwo ukabona baramukomera mu mashyi ntabwo rero simbona iby'inzibacyuho ngira ngo uko ubutegetsi buteye muri iki gihe ntabwo twe tuvuga ko Kagame atakiriho aracyariho ariko uburyo abayeho burerekana ko ari umutegetsi w'igitugu niyo arwaye yararembye baramutinya nawe ubwe yumva nta wundi ahari wamusimbuwe njye ni nkawe ntabwo narwara umwaka wose gutya ndagishobora kuvugana n'abanyarwanda najya kuvuga ngo ngiye gufata ijambo
y'ikirenga wifuriza abantu umwaka mushya ukavuga bakumva hari ugiye kugwa ukavuga umunota umwe n'iminota nako n'amasaha 49 biteye isoni bigeze icyo gihe rero ngewe nabwira Perezida Kagame akareba niba ari ngombwa agashyira ahubwo aho bafata ubutegetsi bw'inzibacyuho amusimbura abantu bakisuganya bagatora muri demokarasi rero uko nguko nabibona naho ubundi hatiri mu kintu kimeze nabi cyane kisa naho dufite umutegetsi kandi nawe agashaka kwerekana ko ari we avugira mu byuma ejo bundi Davos yavugiye ku cyuma nibwo bwa mbere avugira ku byuma Davos abakiri bose babateraniye yo nawe akavuga ati ntabwo nakwibagirana akajya ariko noneho ntiyashubiye kujya yo kubera impamvu zimututseho zimututse ku rwanda niyegure niyegure arebe mu bo afite kuko kuvuga ngo abantu batora gusa nkwegura akareba umwe mu bashaka akamusigira ubwo butegetsi tukareba bugeza twemvukana ku gihe cyabaho cyo kugira ngo abantu bitegure tuzatora ubutwishaki njye nuko ngo icyo gisubizo na gisubizo nayo nzi bakibuhoyo nabwo twayishyiraho ngubu gutyo abantu batarebye constitution batarebye iki cyangwa se batarebye iby'umukuru w'igihugu urwaye avuze ntabwo twabishyiraho n'ubushoboka kubiza mu Rwanda rero u Rwanda ni igihugu cyacereza ntabwo ari icya Kagame n'abagenzi be nk'uko bitekereza cyangwa ngo cyabahujwe ngo n'abatutsi baje bavuye i Bugande abari barasigaye mu Rwanda bakabakanira urubakwiye hari abantu bamwe utekereza kumva utumva iby'abahutu n'abatutsi mbese nta mututsi wakwica Rwigara n'ibyo yakoze byose yatanze imari ye nyinshi kugira ngo inkotanyi zifate ubutegetsi kandi zigarure n'umwami Kigeli pa kugira ngo yime kugira ngo abeho nk'umunyarwanda uburyo bamufashe rero iby'inkotanyi muzajye mubyigira nuko nyine no kujya mu byiza mu magambo make ubutegetsi bwabo twarabubonye ntabwo twabubwirwa nuko bumeze ndakurahiye kuba umwami Kigeli n'ukuntu inkotanyi inyenzi za mu Rwanda wagaruke byashobotse Kigeli singiye kuvuga amagambo menshi icyo nzi nuko naganiriye nawe bitarenze bitari munsi ya gatatu birenze ko singogwa no kubivuga hano gusa yari umunyarwanda yumva yapfira no mu Rwanda n'igihe basenye inzu ye i Nyanza ngiye yarantelefone una ya nzu yange bayisenye abo bantu bari ku butegetsi mu bihore yewe mvuga ibyange neruye ibyo bashaka nabibabwiye ntabwo ari bashakira abanyarwanda imibereho myiza ni abantu bashaka kubira imibereho yabo ushatse imibereho myiza ntabwo wakurikirana abantu bageze muri Congo bashoreye nk'inyamaswa uzi neza ko abanyamerika bakubwiye ko ari kugira ngo umufate Congo kugeza igihe umuntu witwa Kabarebe nta soni afite uri munyabinyoma akaba chef d'etat major w'ingabo za Congo yigize umunyekongo ngo muri za masisi ejo bukera bihindura abonye ibintu bihindutse ibihugu byahagurutse kugira ngo nibura barebe ko bava muri kiriya gihugu reka rero turekera aho ngaho nta nzi bacyuho izabaho gutaha tuzataha iwacu ntabwo tuzataha dufite imbunda tuzataha dufite ingabo mu Rwanda ingabo si izindi ni rubanda urumva niba ari ibitambo ntitwatanze bike ariko ndo tukakomeza ngo dupfa gashinyago abantu bazana inkoni bagapfunda mu kibuno cy'umukecuru kitahasa karira bakagenda bagasenya inzu z'abantu biyubakiye mwajya kubona ukuntu umudamu ararira ku manywa avuga ati aha ngaha hari umugabo wanjye twakoze investisoma nziza none ngo nituhave gusa madamu mirimo se mwamwumvise mwese aba ngaba bakuri wa handi bita ngo uni Nyarutarama mufite irindi zina muhita ariko rikunze kuvuga sinkunze kubivuga ni kangondo abo bantu mwarababonye mwabonye naho barara mu biti abandi barara mu rutoki abandi barara mu gihuru uwo mu president yavuze ngo cyari ndibirutse ngo tuzabasenyera na tingitingi ngo kateripirara byongeraho mu mwizina ngo amazupfu yasenye namwe tubasenyane nayo umucafu bajyanira hamwe n'abantu mu kindi gihugu nta wavuga amagambo nk'ayo ngo bongo bagitegeka no ariko kubera ko abantu batuvanye mu bwonko akatuvanamo n'umutima we aratinyuka niho kuvuga ati sinishe bake namwe ni mvuga nzabica igihe rero kirageze abanyarwanda abanyarwanda akazi ko mushyira hamwe mukamenya ikintu kimwe ku igihugu atari icy'umwami Kagame ku igihugu kitabaye cy'abami bavuyeho ku igihugu ari icya rubanda amagambo yanjye nayo murakoze ngo ibindi bibazo ni ibijyanye n'ububanyi n'amahanga amasezerano ubwumvikane bw'u Rwanda n'u Burundi
mute n'iby'abanyamerika n'iby'abanyamerika n'ingabo muri Centrafrica. Ok, reka ture dutangirire kuri ibi ngibi by'abarundi. Abarundi numvise ejo bundi perezida wabo avuga yishimye cyane, ndetse na perezida w'u Rwanda Munyahari nawe yarabivuzeho ko ngo bagiye kureba ukuntu rwose bagira imishyikirano. Jyewe ntabwo mbwira abanyarwanda, ndabwira abarundi, niba banyumva bazanyumve, niba bavuga bati ubu ntabwo ari kijyana njyewe banyita muzehe, bazavuge ko uwo muzehe atatekereje. Barundi, barundikazi aho muri hose, baba mu bihugu by'amahanga, mwaba mu Burundi, mugomba kwitonda, mwitonde cyane, mwitonde kumvikana n'u Rwanda. Mugomba gusobanurira abarundi ibyo mushaka kumvikana mbere na mbere, ni ukumvikana ku mipaka, ni ukumvikana ku mibanire myiza. Niki, ntabwo umuntu yafata intwaro ngo aje kuvana n'umuperezida wanyu agateshwa ruko na Tanzania hari bigiyemo, mwarangiza ngo mugiye kumvikana nabo. Iki ni ikintu yatanze, zi niki icya kabiri, n'ukuntu umuntu afata intwaro akagenda karasaba perezida babiri, perezida wo mu Rwanda we kumuburanira, ni ibintu abenshi bagerageje ariko bagasanga yarabyitambitsemo kubera abo bashebuje. Namwe barundi koko nta soni mufite, murajya kumvikana n'uyu muntu wishe umuministre na kumuperezida wanyu wari ufite imyaka 36 gusa, mukaba kuva ku itariki ya gatandatu z'ukwezi kwa kane mwararuciye mukarumira, nimubanze mumubaze aho yatsinze perezida wanyu. Dabo icyo ni cyo cya mbere, nakivuga kandi akavuga ati mbasabye imbabazi, muzamusaba imbabazi ariko si uzaba ukinategeka. Ntabwo yasaba imbabazi ko yishe umuperezida wanyu ngo akomeze ategeke ngo wawe, azasaba imbabazi akazisaba n'abantu yiciye muri iriya ndege bose, hari umuntu perezida wa Habyarimana. Ariko uwo muntu mwumvikana nawe, mwumvikana nawe kubera iki? Ni ukumutinya, ngira ni ukumutinya. Umuntu arafata imbunda akajya gusenya abantu muri Kongo, akabica, akavuyanga, akagira ati agakorayo jenoside. Muri mapping report naramwiyumviye ngo nta report ihari, ngo ni trash, ngo bazabijugunye muri trash. Mwana abantu bapfuye nabo bavuga ko ari imyanda nyine. Ibiro by'u Burundi byo kumvikana na Kagame girabishyikira ngo ngiye kuvuga ngo rwose ngo n'abantu beza ngo bazumvikana, bumvikana iki? Mujya kumvikana n'abicanyi purwa niki mukennye? Uwo mwicanyi mu mureke yivuze mu bamwohereje kuko afite abamwohereje. Kuri icyo ngicyo cyo nakivuga mfite n'umujinyi utangaje, nibyo ngibyo navuga. Ku cya kabiri ngo cyerekeranye n'Abanyamerika, ndagira ngo mbwire Kagame aracyarimo umwuka azanyumve. Ntabwo iki gihugu cy'u Rwanda ari icy'abega babakaga rwose, kuba waratwishe ukaturangiza ukica bene wanyu ukabamara, nabo usanze mu Rwanda ukabica, n'abaguherekeje kugira ngo ufate igihugu ukabica. Igihugu si icyabo, igihugu ni cyacu. Ntabwo n'Abanyamerika bazaza kwibwanagiza ngo kuko bagufashije bagize batya bareka, sinakubeshya. Igihugu cyose kigomba kugira autonomy totale, kikagira na souveraineté totale, cyaba gito cyaba kinini. Niba wumva udashobora kukiyobora, ntabwo ugomba kugira Abanyamerika, ari Abanyarwanda bashobora kukiyobora. Biteye isoni ibyo narabisomye nkabura ahantu ndigitira rwose, ngo bazajya bambara iniforume ngo bazirire hose, ikivuga ngo kikanombe ari Kanombe, ngo mu Bugesera cyangwa kizaba icyabo, nuko birangirira aho ngaho. Nta na referendum ibaye ko tubyemeye, nta na parloma yemeje ibyo bintu. Umuntu araza iyi ngoma ya cyami imeze icyo tuzayibizagenda bite? Twebwe ntabwo duhekenya amagambo, nta n'icyo Abanyamerika numva batukuriye iki gitangaza ngo ibyo bagukora. Baguhaye u Rwanda, baguha na Kongo, ibyo bavanyemo nibo babizi. Urumva se Kongo yaragowe. Kongo ni igihugu cyashobora gukiza Afurika yose, ariko abantu haza umuntu uhungu akagitobatoba nk'uko mu buto yagitobatobye endo misi yake rikabirangiye, bakazongera bakazaza n'undi gitobatoba, tukazarangiza siyeke Kongo itaramenya gukora igikwasi, itaramenya gukora urwembe, itaramenya no gucura uruhindu bajyaga bacura kera. Kongo turungu duhakikiye mu butegetsi bwo mu Rwanda, uriya ni ubutegetsi bya Kagame bimeze nk'ibyo kwigirira icyabasha. Bamwe bagendaga batunda abantu basomba bohereza bariya bagiye bakora imihanda yo muri Amerika na hehe hose no muri za Karayibe. N'uwo Kagame n'umugaragu w'abazungu, nta kindi yavuga kirenzeho. None kuki ibyaha byose yakoze abazungu babishyigikira kubera iki?
ankete za Habyarimana barazifundikiye abafaransa nubwo bapfuje ngo abantu babo baravuga ati makuru yaravuze ngo natwe turashaka uruhare kuri basediko nuko uvuga iki ko kiri ngo tuyigeho tukomba kumvikana na Kagame ariko muratangaje ikindi kibazo cyerekeranye ngo n'iyo ngivyo n'ibiki n'ibiye n'iki icyanyuma n'icyerekeranye no kohereza ingabo muri Centrafrica ngabwo ariko Kagame bazohereje azohereje ku ngufu z'abashebuje Kagame ni umugaragu w'abakolonialiste bubu nibo bitari niyo colonialiste ntagahakane iwabo bangagwa kubura bagaragwa ariko yabaye umugaragu rwose bira agahinda mfite nuko ndashobora kumubwira muri aba mu maso nabimubwira mu mwaka w'2017 yabwiye Jeune Afrique ko ndashobora kwinjira mu Rwanda nuko yayibwiye nyo ndashobora kwinjira mu Rwanda kandi ko niyo naza nitajuye passport bakampera visa ngo ku kibuga cy'indege myumvire ku kibuga cy'indege ikibuga cy'indege rero visa yayimpa akanyira nkaba mu Rwanda shaka wacu wo MRCD bakanshyira ngo amapingu n'agapfunga mu mwana nanye bakanjugunya iyo ngibyo byo igihugu ni icyacu mishyira uprezida ntabwo ari icyawe ntabwo n'uburage w'ababyeyi bawe igihugu ni icy'abanyarwanda byanze bikunze tuzaba turiho cyangwa tutakiriho tuzagisubiramo kuko nawe ntabwo uzabahunga imisozi nta kindi rero ntabwo birababaje cyane ibintu nk'ibyo ngibyo ubu nyine biriho abantu barakubitwa igihugu kiratangwa reka nta wundi uvuga ibisambo biri bakongo reka se nakubeshya bakabarebe baravuga ibyo bashatse kugeza n'igihe ababeshya abana ngo yarangije ntabwo banyijije ngo baranjyanye ngo bangize tabonigeze njya ku mahoro yewe kuko naje muri blende ya Nations Unies ingezaho kuri hotel nayo nta nkota nyigeze inkiza nongere mbisubiremo nta nkota nyigeze inkiza nubona telefone isi muvuga izina yara telefone ngo eh usa abimva avuga nkubabaye cyane ngura cyariho reka rero turikira aho ngaho ntabwo ngiye kuvuga amagambo nyinshi ikindi ni ikihe icyo muri Republika Centrafricaine sibyo tumaze gusubiza bavuga icyo ishyaka ribitekerezaho kohereza ingabo muri Repubulika Centrafrica icyo tubitekerezaho ni uko inkangabo zigomba kujya muri Repubulika Centrafrica izo ngabo niba arizo bacuruza nk'izo bacuruzaga bazohereza hariya muri za Mali ntabwo ngewe mbizi ingabo ntizigomba gucuruzwa kuri kariya kageni abazungu bafite amafaranga menshi bafite nabo barengera bajya bohereza ingabo zabo kuko ibyo Kagame arwanira muri ibyo bihugu si bizakiza ba Centrafrica nuko wenda ubwo ngubwo uba bashyize ku butegetsi atemeye kuba yabakorera ibyo abandi babakorera bagashaka kuvana ubutegetsi bati nta wundi muntu dufite uzi kwica mwohereze y'ingabo z'abanyarwanda Kagame arababwira ko bazabakanira urubakwiye ibyo ni igitangaza rero natwe mu Rwanda twabaye puissance mondiale y'ubwicanyi ariko atari no mu bundi bwenge ntabwo rero ngewe ibyo bakoze sinashobora kubishyikirana gusa nge ni nka Kagame nakwita ku by'igihugu cyanjye ari byo komeza kwirata ko mfite ingabo z'abicanyi bakaze ku isi yose n'abazungu bakabigushimira umuzungu ushima iyo umuzungu yagushimye ni uko ubukora ibyo nta muzungu ushima umwirabura abantu batugize abaja ubu ngubu niho batangiye kudukunda se Kagame baramukunda abazungu kuko abakorera ibyo bashatse ese Lumumba yazize iki Lumumba yazize iki bapfuye bishurwa agashinyaguro yazize se ko ariko nuko babonye azashaka umubano n'ibindi bihugu kandi igihugu cye akagiha independence kuko yari Rwanda ariko ntibakajya babeshya abantu reka rero turikira aho ngaho byo muri Repubulika Centrafricaine ni ukubikritika cyane nuko nabonye ibihugu bidahagarara ntabwo ari ugukunda Repubulika Centrafricaine no ntabwo ari ukuyikunda n'uwo nguwo niba ari uwo muperezida wamuhamagaye ngo naza mutabare yagiyeyo yego ariko uzuvuga ko amukunda kuko abantu bo muri Repubulika Centrafricaine n'ab'ibihugu bituranye nabo bakunze gufata uwo muntu nk'umuntu w'igitangaza kubera ibinyoma bye kujya muri Jeune Afrique kujya mu binyamateka hehe abo bafaransa baramukunda bakageza gushyiraho n'umugore bakamushyira muri Organisation Internationale de la Francophonie igihugu kivuga icyongereza ntabwo ntugire ngo ni ibindi surundi rukuru nuko bavuga bati ni umwicanyi twabonye umwicanyi bashobora kujya muri Congo akabarimbura twebwe tukabona y'amarembo naho tuzakomeza kwiba nta kindi akora Kagame nta bindi nta aje ngo tubiburane ntiyansinde reka ndikira aho ngaho rero murakoze murakoze ndikumva nimba hari undi ufite ikibazo yakibaza
Turakumva. Ya kanise gurenda ntabwo ni natanye namwe ikiganiro ariko ndakeza ko ikiganiro kiri mu myaka 6 u Rwanda rubonye kiswe demokarasi nagira ngo maze bwana Fosse twagira mu ngo udukuriye ukabuza amateka yo nkuko wagiye usobanura urebye ubona mu myaka 6 ivuga u Rwanda rw'demokarasi hageze habo demokarasi nka demokarasi ivugwa cyangwa hanyuma ikindi kibazo yanihuse ntabwo nkinda nakomoye ku bibazo bivuga ko Perezida Kagame ashobora kuba afite ikibazo cy'ubuzima mugahamya ko akiriho no minsi yashize havuzwa amakuru ko yitabye Imana ariko bimenyetso dufite n'ibyuko Kagame nka Perezida w'u Rwanda akiriho mukavuga ko ari ufite intege nke ku buryo yo kubatayobora umuntu niba adashobora kuyobora nibwe muri gukora iki nk'ishyaka ED cyangwa se abandi mu gakorwa n'ubutegetsi ko murabivuga ariko usanga nta umuntu umuntu akibaza muzabiza kweberera yenda kambaza kabazo kanyuma ni yose mu minsi yashize Padri Nahimana n'abagenzi bashyizeho guma yo mu buhungiro iyi guverinoma nka EDI murakora ese mbona kuba bamwe bashyiraho guverinoma mu buhungiro RDI nayo ikavuga ngo muri MRCD tukumva ka FL ubundi bukavuga muti ntabwo tuzataha n'imbunda ariko ku bantu bari kurwanya ubutegetsi bwo mu Rwanda ibi bintu bimeze gute mu Rwanda ubutegetsi mushyize hamwe cyangwa ese byaje gute kugira ngo abantu niba kukubonanira iyo demokarasi mutuvuga abantu bashyira hamwe kuko igenda murakoze ndasaba yinda bunota ndasaba Faustine ntakirutimana kugira ngo ibibazo byawe amaze kimwe kimwe kugira ngo nuko nisubiza waje ibibazo byiza ngira ngo yabyanditse nabe ikibazo cya mbere yabaje muri make aravuga ati muri nararibonye guhera muri za 59 habaye urugamba rwo kuharanira demokarasi ndetse habaho na Repubulika ese mwebwe mubona kugeza ubu ngubu koko mu demokarasi yarigeze ibaho mu Rwanda yarabayeho ndikumva muri make ari cyo yashaka kuvuga wenda nkivuze nabi yanyuzuza nta kibazo oya niko yabivuze nabyumvise kandi ibyo avuga n'ukuri reka turebe dutangirire muri 62 kuko ni urwanda rwari bubonye ubwigenge muri 62 abantu bari bafite ibitekerezo byiza bavuga bati ingoma ya cyami ivuyeho Repubulika dushyizeho ni ukuvuga ko izaba mu byari muri demokarasi ntabwo ariko byafashe igihe ngira ngo kugeza muri 65 nta demokarasi yari ikiriho kubyasaga naho ubutegetsi bwabaye ubw'ishyaka rimwe ishyaka MDR parliament nkaba rero nibwira ko ahantu hari demokarasi hagomba kuba amashyaka menshi abantu bakagira ubwisanzure bakareba bagatora nta gahato kandi bagatora uwo bashatse icyatumye rero biba ntabwo ari mu Rwanda gusa niko abazungu babishakaga bashaka ko habaho ibyo bita parti unique noneho bakagira umuntu umwe nyine bagomba kujya babwira ibyo akora cyangwa se akabemerera ko ibyo bamusaba azabisubiza iyo niyo politiki yabayeho kugeza bongeye kugeza muri za 1991 igihe bashyiragaho n'umwe bya conference nationale ibindi abagiye bashaka demokarasi yuzuye bari no muri parti unique ariko bagasanga batumvikanye n'abantu bahoze babakoloniza aho bagiye babica za coup d'etat n'icyo gishyize bagizwa nuko nta demokarasi abantu bashakaga bashaka ibintu bya unique bagashyiraho n'abasirikare abenshi b'ibigoryi ngo muri nk'abantu bakoreye Nkuruma kwa Nkuruma coup d'etat ntabwo bari abantu bari bajijutse umusirikare wakoze coup d'etat yajijutse cyane ni umuntu witwa Rawlings wo muri Ghana ntabwo ari we wayikoreye Nkuruma n'abandi bayikoreye Nkuruma ariko rero mu magambo ahinnye kuva independence yaboneka ngira ngo demokarasi niho zitangiye kuboneka iyo wungewe nemera igira demokarasi ni igihugu cya Tanzania nicyo gihugu kitigeze kigira abantu barwana
kandi bafite za tribu nyinshi nyo kintu nicyo gihugu cyagize abantu baba perezida basimburana nta umenye maraso kubera iki kubera umurideri bari bafite wicatwa witwanyereye urumva nibaye sinzi niba namuvuzeho uyavuga nyine ko abanyarwanda batagomba kurwana kubera ko babana ku misozi bakaba baranashyingiranye ni byinshi nyiriri yagiye yigisha ubu ngubu wowe niwe twatanga urugero ibindi bibera nko muri za Kenya bavuga ko ari demokarasi ariko ni demokarasi negosiye hamwe n'abantu b'ababuruju babirabura bagiye bafata amasambu y'abazungu bajyaruwa bati twabufata bati yego ko gihe kirageze ariko byiza turabona ruko bakikuyu babugumana ibintu nk'ibyo nyibyo ugasanga ubwo ari za famiye zigenda zisimburana ku isi demokarasi muri Afurika ishobora kuba iriho mu bihugu bimwe na bimwe aho bagiye bavuga ni nko muri Senegal bavuga ko byagiye bibaho ariko ibindi bihugu ntabwo mbizi hari n'abafite abana babo bagiye babasimbura ufate nko muri Togo noneho ufate nk'uru koza soni ni hariya muri iki gihugu cyo muri kigabana na Congo ntabwo ari muri Kenya ari umugabo ucumbagira w'umuperezida ni hehe muri Gabo muri Gabo buriya se hariya wahavuga demokarasi umuntu arenda gupfa aragenda ahinda imishyitsi hari abantu bamuri ruhande bati nahirima duhere ko tuyora inaniwe kuko abaturundi mu gusinya demokarasi ya hehe habanje mwene wabo witwa Leomba gucyasimburwa na mwene wabo Seburiya ni ibyo n'imiryango isimburana gutyo ko abafaransa niko babishaka niko babishatse abo ngabo rero barabemera cyane ndagira ngo mpinnye demokarasi muri Afurika irambuye kugeza ubu none ubu ngubwo wenda ndakurikiza icyo cya kabiri kimwire numva sa numvuga ko twebwe hari twayizana mu Rwanda demokarasi icya kabiri aravuga ati amashyaka ari hanze angahe cyangwa se ari mu gihugu cyangwa se cyane cyane bavuga ati nka RD nk'uko mwana bivuze muti Kagame ntiyapfuye ararwaye ariko ntashoboye kuyobora atese agatangaho muri gukora iki icyo kibazo yabajije yumva twakora iki se icyo dukora ni ugutanga ibitekerezo Kagame niba yumva adashoboye gutegeka kuko niba akunda igihugu cye yegure ibyo gupfa byo ntabwo mbizi ntabwo ibyo gupfa nabikurikiranye cyane wenda ababisobanuye bazongera babidusobanure ariko mbona bavuga ko yapfuye nkabona azutse gato avuze umunota umwe n'amasogonda 49 akongera akabura ugasigaye avugira ku byuma avugana n'abazungu kandi ijwi abazungu bararyemera abazungu se babibuka Kagame atikiriho barabizi kandi bazi n'indwara arwaye Kagame we ntashaka kwivuga ngo yibwire Rwanda ariko n'abandi turayongurirwa Kagame ararwaye ibi ntabyo ari byo duhisha ntabwo yapfuye Kagame ariho okay hakireka simbizi keka wavuga ati umurambo we niyubitse muzaze mubereke ariho Kagame ariho none rero niba dushaka demokarasi yewe ntabwo demokarasi uretwe tuyitanga abari ku butegetsi bashobora kuyitanga ku buryo bubiri ni nk'uko Kagame yavuga ati maze imyaka 20 ntegeka ariko aho ngeze nategetse ntegekeje igitugu n'ubwicanyi noneho nanjye mbaye umuntu mwiza nimureke abanyarwanda bihitiremo bazihitiremo uwo bashaka ibyo ngibyo amashyaka ahari wenda si nayo yatorwa abanyarwanda bakwitoreramo uwo bashatse bashyizeho amashyaka mashya ibintu bikavugururwa ariko kugira ngo demokarasi izaze mu Rwanda hazaba intambara intambara izabera ari intambara ya rubanda simvuge intambara nk'izi ngizi zimaze ku myaka 30 urafata imbunda umwe yafata imbunda undi akanyiba hirya akigira mu Rwanda cyangwa se nawe akavuga turi bufashe imbunda ntabwo akomoka mu karere mvukamo cyangwa se ntabwo ari iki n'iki ubintu rwabuze igice none se kuva umwaka w'igihumbi kimwe 1996 tuvuge abanyarwanda bamwe bafashe intwaro bari mu Rwanda kugeza na ko bari muri Congo bigeze he ntabwo ari yo wabisobanura abari mu Rwanda babisobanura namwe mwarize kandi murakurikira mwabisobanura izo ntambara zagirira zimara iyo myaka yose zitaragira ngo zirafashe nibura n'akantu kangana na n'igice cya prefecture ya Kibuye cyangwa se igice cya prefecture
yabyumva zikibaho bizarangira se gihe iki akaba ariyo mpamvu ngiye mbabwira ko ibintu biriho bizarangizwa na Rwanda kandi bizarangira mu kuneza nibishirangira mu nabi abantu bazimera batangi bitaho uti kuki yewe natangiye kumenya ubwenge cyane cyane mu bya politike ngeze I Kigali Kigali nagezeyo ku itariki ya gatandatu z'ukwezi kwa cyenda muri 59 nageze ibyo ntabwo bibareba cyane wenda n'ukurondobora mba naragiye mu iseminari ariko abantu bambwira ko najya no muri koleji sentare nakoze ikizamini ndatsinda kuva ngeze iyo ngiyo rero mvuye mu Kinyaga byatumye menya ibintu byinshi cyane namenye uko abantu barwanira ubutegetsi n'ibindi nk'ibyo ngibyo kugeza amagingo aya ngaya ntabwo rero demokarasi izaza mu Rwanda atari uko uri ku butegetsi yemeye kubuvaho akavuga ati ndeguye n'icyo kitatuma nsaba Kagame ko yakwegura kandi agasaba ko abantu babaho bitoreye ubayo yabakoze igikorwa cyiza ni nacyo bazajya bamwibukiraho naho navuga ngo aragiye kuzana bakazungu bari bakazura ari bande b'abasirikare ngo bongere batuvuyange ngira ngo mu Rwanda hazasigara abantu bake kubera ko abandi wenda bazaba barishwe bajya mu ntambara ntihazaba intambara ya Rwanda itazashira ntabwo dushobora gukomeza kubabajira mu gihugu cyacu demokarasi rero nk'uko umunyamakuru yabibajije tubona ari cyo gisubizo ubwo ni nko gusanga nk'utubwira ati niba mushaka ko kiba igisubizo nko gukomeza kuvugira amagambo mu mahanga ni murebe ukuntu mujya mu Rwanda nabyo turabishaka ariko nawe ujya kwikatisha ijosi ngo niho abanyarwanda bakira ibyago barimo icya gatatu rero ngira ngo we n'umuntu yakongera kuri ibi gituma mbivuga ko bizageraho kandi bikajya mu bintu by'imvururu n'agasuzuguro k'abantu bavuye i Bugande bereka abanyarwanda basanze baba abahutu baba abatutsi abatutsi bishwe n'abantu bavuye i Bugande kimwe n'uko abahutu bishwe n'abantu bavuye i Bugande abantu bamwe abatutsi koko bari bibishye bavuga bati n'abantu bazadukiza ntacyo babakijije ahubwo bashubije inyuma barabiba ibyabo bakabica bakagira bate ariko bice nabo bahutu abantu se n'ubutu zabavana mwiki nuko twebwe abanyarwanda mu nyuguti nkuru tugomba gushyira hamwe tukaba umunyarwanda umwe tukavuga ko tugomba gutegekwa mu buryo bwa demokarasi abariho tukabavana niyo mpamvu navuze ko intambara izakurikira iyi ni intambara ya Rwanda kandi hazatangwa ibitambo byanze bikutse ariko ntabwo gito igihugu cyacu tukakomeza kugiharira agatsiko k'abantu bavuye Uganda nk'abakabarebe batazi ikiri akati n'uruko mu Rwanda birirwa babeshya abana ngo bitwa bahabyara imana bantunze imana bagize bate ngo nibo bahariko igihugu cyacu kiri mu byago reka rero ndekira ahangaha demokarasi avuga ni nziza ariko yashyirwa hiti ntabwo tugomba kujya kwicisha ibihanga kugira ngo abantu bemere ko tuje muri demokarasi no gufata intwaro nabyo bivuze ko iby'intwaro mbona bisa n'ibitarashobotse ibyashoboka rero ni uko rubantu ubwayo izahaguka ntabwo abantu bazakomeza gukubitwa kuriya ngo bamburwe ibyabo abagabo bubakira abana babo ibyabo ndaze tini ndabisenya nimujye kurara mu bihuru niyo mutarayi mu bihuru nzasenya mbizo byanyu amazu yanyu kandi namwe mbica ntitugomba guhaguruka ariko igihugu ni icyacu demokarasi rero izaza nyuma yo guhaguruka reka ndekera akoze hari waba afite ikibazo murakoze kuba mwateguye iki kiganiro ndagira mbanze nshimire bwana Kose Twagiramungu kubera inyigisho nziza agejeje ku Banyarwanda ariko jye icyo nifuza ko yadusobanurira nuko u Rwanda kuva muri za 90 kuva inkotanyi zitera muri za 90 kisha kujya ku ngoma ya Habyarimana ku ngoma y'ababanjirije FPR ku ngoma ya Kayibanda ndavuga kuri muri 90 hagaragaye ikibazo gikomeye cyane cy'amacakubiri mu gihugu cyacu kubera yuko igihe ingabo z'inkotanyi zari ziteye mu by'ukuri icyashyirwaga imbere ya za ngingo za FPR 8 zivugwa ko ari ubutaka kw'impunzi z'abatutsi zimaze imyaka
irenga 30 hanze ndetse haba yo gushyigikirwa n'inkotanyi n'abatutsi bari mu gihugu imbere n'abahutu ndetse n'amashyaka amwe aza gushingwa muri za 92 niba nibuka no 91 ayo mashyaka ashyigikira FP ashyigikira itahuka ry'abatutsi nzi neza yuko nabyibuka nanabikurikiranye no ku bigano bitandukanye byo bwana twagira mungu yagiye agirana n'andi mashyaka ndetse yabagarima abaheza ngo ni benshi arwanya yuko abatutsi bataha we bwana twagira mungu ahagaze ku bane rw'uko abatutsi bagomba gutaha mu gihugu cyabo bakagira mu gihugu cyabo nk'abandi banyarwanda bose. So nyuma yuko muri iyo myaka itatu kane kuvuga ine itatu y'intambara habayeho ubushyamirane kubera ko leta ari yo yagaragaza ko abatutsi bateye bashaka kwambura ubutegetsi abahutu kandi bashaka guhora ingoma ya cyami niyo propaganda yari icyo gihe abatutsi bishwe ibyitso bari mu gihugu imbere n'abahutu bari bashyigikiye ko abatutsi batabiswe ibyitso ndetse benshi baje no kwicwa no mu gihe cya genocide. Uyu munsi ibi byose nimo kuvuga bizengurukiye ku ijambo rimwe amacakubiri amatage hagati y'abana b'u Rwanda ndavuga abahutu batwa abatutsi abita ko bari muri ayo moko. So icyo nshaka kuvuga nuko uyu munsi FPR avuga yuko ubumwe n'ubwiyunge bwageze bumaze kujya kuri 90% mu gihugu imbere bivuze ko nta kibazo cy'amacakubiri kiri mu gihugu. Uyu munsi tutabiciye ku ruhande propaganda zikorwa n'ibinyamakuru byabyo bya leta n'ibyigenga bikorera Kagame bigaragaza yuko abatavuga rumwe na leta iyo ari abahutu bari interahamwe iyo ari abahutu baba ari abashaka kugira ngo baze mu gihugu kugira ngo bigaranzura abatutsi politike yenda gusa nk'iyishyaka FPR yarwanyaga naryo ryagaragazaga yuko abatutsi bashaka kuza kwambura abahutu ubutegetsi. So RDI ese nayo irabona yuko umwe n'ubwiyunge bugeze kuri 90% nk'uko FPR bivuga ese RDI nuwuhe muti yaba yaravuguse uzatuma mu gihe cyose RDI yafata ubutegetsi kuko genzi ko nta kidashoboka yuko abahutu n'abatutsi bo mu gihugu babona muri ubwo butegetsi batabona nk'ubutegetsi babwirwa na Kagame kuko muri uyu munsi tudaciye ku ruhande hari abanyepolitiki bari mu gihugu imbere bibona mu bwoko bw'abahutu ariko propaganda zinyuri ruhande zibarwanya ndavuga hano nka Benin na Uganda nka ba Victoire Ingabire bivugwa yuko ari abaheza nguni bivugwa yuko ari bashaka gucamo ibice ngo abanyarwanda kuba ibinje nka bitezo ya genocide. Twese tuzi neza yuko bigisha ubumwe bigisha ineza bigisha urukundo hagati y'abanyarwanda ariko politiki insista yuko bafite ingenga bitezo ya genocide. Icyo ni kimwe ukijyanye icyo kibazo cyambe kizengurukiye ku kintu kimwe nuwuhe mushinga kubijyanye n'ubumwe n'ubwiyunge EDE yabifitiye ku Rwanda uwo abatutsi abahutu n'abatwa bazagira uwabo bazisangamo. Icyo ni kimwe. Icya kabiri dufite ikibazo cy'ubutabera mu gihugu cyacu nyuma ya genocide hakurikiranywe leta abategetsi bari muri leta ya mbere ndavuga leta MRND cyane cyane ahashyiraho icyo bo ICTR murabizi. Uyu munsi hari inkiko zirimo gushakisha bamwe mu bategetsi ba leta iriho uyu munsi ya Kagame ku byaha birimo ibyaha byibasiye inyoko muntu n'ibyaha bya genocide cyane cyane ko bizwi neza ko nta genocide yari kubaho iyo Kagame atica Habyarimana. Ibi ngibyo ndibaza ko nta munyarwanda ubishidikanyaho yuko genocide yatangijwe na Kagame. Ibi nanjye ndabyemeza. So hari uruhande rugundiriye ubutegetsi rwitwaza ikarita y'ivanguramoko
ariko rugamije kugira ngo rwirinde kuzagezwa imbere y'ubutabera kubera uruhare rwagize mbya byose inyokomuntu. RDA ifite uwe mushinga wazatuma icyo kibazo cy'ubutabera nizo mpungenge n'ubwoba bamwe bafite n'ibibazo biri mu gihugu cyacu bitumye abanyarwanda bafatwa bugwate kubera ikibazo cy'ubutabera budahari n'inzego zitigenga. Icyo kibazo cy'ubutabera ndashaka kukivuga mu context cyane cyane y'abari ku butegetsi. Icyo nshaka kuvuga niki RDI yaba ibiteganyaho muri make. Nicyo nibyo nabambaje murakoze. Nakoze cyane reka rero abirezimi na nyina byimutse ariko nabirezimi rebe nabandi baba barangaye igihe bavuga. Ndi kubona bisubize kandi mbirangirizeho. Nubwo twagize iminota 20 yo ubukererwa yo gatoya ndi kubona turi kurenza isaha hari undi warusabye ijambo nimba yabahari kugira ngo nawe abaziba ibibazo bye noneho bisubirizwe rimwe byo byatuma twihuta s'il vous plaît ni nabyo turangirizaho tabisubira musinga yego no twaduhaye umwanya nashaka kugira ngo mbanze nisegure kuko nakererewe ari binine nagize nagiyemo bituma ntahita mbonekera ku gihe ariko nafatiraho bigeze nashaka kugira ngo gana twagira mu ngaze kudusobanurira atubwire cyane cyane leta y'u Rwanda ikunze kuvuga ko abatavuga rumwe n'ubutegetsi nta mpamvu zihari zifatika bagaragaza zo kurwanya leta yo mu Rwanda najya ngo noneho mutubwire ngo RDA y'u Rwanda nziza yo ifite impamvu izi n'izi dushingiraho tuvuga ko ubutegetsi bwo mu Rwanda bunaniwe ko bukwiye guhinduka ikindi ni ukureba ese abanyarwanda bagiye bakunda kunyura mu bibazo bitandukanye by'amoko kutumvikana kuri gahunda z'igihugu buryo igihugu cyayoborwa rimwe na rimwe ugasanga banafashe imbunda bagiye kurwana barashaka ko ubutegetsi buvaho hakoreshejwe imbunda ibyo byarabaye ndetse muri 1994 jenoside yakorewe abatutsi iraba n'ubundi bwicanyi bwagiye bukurikira n'ubwari bwabaye kuko urugamba rwatangiye muri 1990 ariko uru rwose rwagiye rugwamo abantu bashobora kuvuga ngo dufate imbunda zo kurwanya ubutegetsi nabwo babona ko hashobora kuzongera kuba ubundi bwicanyi ariko atari cyo cyari gikwiye hari hakwiye wena ibiganiro ese ibiganiro yo bisabwe kuri leta y'u Rwanda irabyemera kuri ubu ngubu ku buryo abantu bashobora kwicara bakaganira impamvu zo zituma baganira nazo zirahari nicyo nagira ngo mumbwire ku buryo kuko iyo urebye ubona leta isa nkaho ibona ko nta bantu bayirwanya bahari cyangwa batavuga rumwe nayo yishatse kubitesha agaciro ibikora gutyo ibivuga gutyo mwe mubona impamvu zihari ku buryo munazigaragaza ku buryo hari n'abandi mushobora kubwira b'amahanga bakaba bavuga bati nihabeho ibiganiro akaba ari byo byakoreshwa kurenza uko abantu bafata imbunda bajya kuyirwanya leta iriho murakoze Faustin mbwira rero ho ntangirira kugira ngo dusubize ibibazo ni nabyo bya nyuma ibibazo mbonye ari ibibazo bijya kugera kuri bitanu turahera ku kibazo cya mbere njya kivuga muri make kivuga kiti ese ishyaka RDI ribona ubumwe n'ubwiyunge mu Rwanda buhari nicyo ngicyo ubwo ndagenda mbirezima muri make n'ubwo reka nsubize icyo ngicyo bwangu umuntu ashubije nk'uko babazaga agati igisimu bati uravuga uti yego cyangwa ndabona nta bwiyunge buhari nta n'ubumwe buhari ubwiyunge buza kuha abasimba ndahangaha mvuga amagambo uba n'ubumwe buza kubaho ari njye ari na munyandinda wabajije ikibazo nituba turi hano umwe ngo abari mu Bufaransa undi ari mu Bubiligi ngiye kumara imyaka 2026 hano ntabwo nigeze mbitekereza mu buzima bwanjye nashatse kujya mu Rwanda mu mwaka 2003 nagiyeyo nayiyamamaje
abavuga ko ntatowe n'abatazi kubara yenzi ko natowe sinashoboye gutegeka nashatse kuguma mu Rwanda nyuma y'amatora ntabwo byashobotse ku mpamvu ntiriwe nsobanura ariko narayahambiriye nyine ndagaruka urumva nta kindi rero nashakaga yari ikintu ushaka mu buzima bwanjye ntabwo ari ubutegetsi cyane numva nazagikuzimu ari uko abanyarwanda bongiye kubara nicyo cyifuzo cyane byo kuvuga ngo ntegeke embeho abana banjye babeho reka sinakubwira tugura amadege kubaka amazu tugeze ara Los Angeles za Boston ibintu byose bamenye ko twakize ntabwo ari byo bituma nkura ibyo nkuru ubu ngubu no niba rero yewe intambara narwanye nagize imana kuko irongo munyaninda ntabwo twamenyanye cyane ariko muza ari umwana muri 1994 yari mu bantu barindaga umukuru w'igihugu ariko ntabwo rero ngivuga amagambo menshi ikintu cyanjyanye muri politiki ntabwo kwari ugukira nshaka gukira na Kagame arabizi ko twabonye turi babiri amubwira ati byiza ubu bavuye no ku kazi kaba minisitiri ku minisitiri akandi kazi wagahabwa nibyo nibyo ariko ntabwo bavuga ko nirata data ntabwo yigeze ahakwa ku batware wowe yahatsweho ni Musinga nabwo ntiyabikoze wenda yabiraho kintu uko yajyanywe n'abadage n'ababiligi bakamusubizayo nibyo rero ntabwo ngiye namenya guhakwa ku bantu makirwa ku munyarwanda no kuba umunyagihugu ndi umunyagihugu kandi ndi umunyarwanda sumubwire nari byo ntabwo rero ibingibi byo kuvuga ngo gushyiraho ubumwe ubumwe ni ngombwa kuko niko byahoze kererega ababiligi bataraza ubumwe bwari buri urumva koloniza itaraza ubumwe bwari buri ibintu byazanye ibyo by'amoko se mwagiye muvuga muti ndi umuhutu cyangwa uti ndi umusinga ariko nkomoka mu miryango y'abahutu gutyo ko ari byo byonyine ko ariko byavugwaga mwagiye muvugira ibi by'amoko byitwa rase ubu se muri abazungu muri abirabura kimwe n'abandi no no mwabaye indobanure z'abahutu n'indobanure z'abatutsi nkaba rero nibwira ko gushyira hamwe bizatuma habaho n'inyigisho nyinshi cyane zo kumva ko umuntu ari umunyarwanda mbere yuko aza kuba icyo mwagiye mwitamo nkaba ngiyewe mushimira iki kibazo ni ikibazo tugomba kwigisha abana kugira ngo tuzabe abanyarwanda tuvuga ururimi rumwe twabanye ku misozi imwe twarashyingiranye noneho tugeze no muri gatigisimo tugiye kwemera rya kiliziya gatolika ntabwo gatolika dutandukanije twabaye abakristo bamwe baba abaporoso abandi baba abakatolika si nizo icyatuma niba twarabaye abakristo dushyize hamwe tutashyira hamwe no mu byerekeranye n'ubutegetsi icyo ubwiyunge rero ubwo ubwiyunge ni ikindi kibazo ntabwo ari kimwe n'ubu kwiyunga byo abicanye bagomba kwiyunga bakumva ko babishwe wenda mu byerekeranye na ideoloji bakumva ko bari abantu bamwe bavuga rumwe bafite umuco umwe baba mu gihugu kimwe ariko bagasogotana nk'aho atari abantu bamwe ibyo byo kwiyunga byo nabyo turabishyigikiye uko ari bibiri nta n'ikindi ngewe ndwanira n'ibyo ntabwo kurwanira ubutegetsi abantu babumaye sinabwanga ariko si byo ndwanira icyo ndwanira ngewe ndarwana ishyaka ry'abanyarwanda kugira ngo bazabane igenza bakiriho n'abana banjye bo kujya biruka biruka nk'imisozi hirya no hino ikitangaje cyane rero ni ikiraba gicunangiriza ni ukubona abantu babaye impunzi bongera kutugira impunzi bitaye agahinda ni ukubona abantu babaye impunzi batahana n'uvuga ngo arabacyuye bakongera bagasubira iyo bavuye uwo muntu uzemo uramushaka hiki ngiye ntabwo nkomeza kuvuga amagambo menshi ngiye ndi nkawe naba umugabo nkavuga ko neguye nuvuga ngo bazageza muri 34 34 se no ntabwo ngiye kuvuga amagambo menshi kuri icyo kibazo ndashimira gusa uwakibajije nitubane nibwo bumwe nitwiyunge niko kubana nibyo ntabwo mujya mwumva indirimbo y'umugabo witwa Nkuru Nziza yabirimbye n'iyo ngibyo by'amakimbirane bitaraza ntabwo mujya mwumva indirimbo bavuga ngo bituma abana mu bantu kubona ba data barawuvukanye hari barabigize gutyo nibyo rero yabazaga ku kibindi kibazo cy'icya kabiri cyari iki kugira ngo turangize yabajije ibibazo bibiri ntabwo nkumva icyuma cyabo bagifunze urakoze ikindi kibazo ni ikibazo kijya gusa n'icyo kiravuga kiti ni uwuhe muti RDI ifite w'ikibazo gikomeye cyane cya virusi y'amoko y'abanyarwanda yabasaritsemo ibabamo yananiwe kubavamo wenda kugira ngo muhitemo cyuzuza mugikurikizaho
icya gatatu yabajije aravuga ati mukurikije abategetsi bari ho ngo mu Rwanda ni muri make bakoze amakosa bakoze ibyaha ku buryo byanze bikunze bagomba kugezwa cyangwa guhabwa ubutabera mubona bahabwa ubutabera bumeze buti yewe nda butabera numva bikajya muri bibiri ubwabo nibemere baveho bimiri nta nubwo ari bagomba kwifunga baravuga ngo twarahemutse turabibese ko bahemutse ariko icyo twebwe twavuga muri urwo rwego rwo gushaka ubumwe nuko twanababarira abantu twabababarira ariko abasigaye bakazabaho neza nta bindi numva nakonye uwo ngo uruvuga ngo Kagame ngo avuyeho ngo nukumuboha ngo mukajyana hehe sinamenya mbese ngo kwakundi we aboha abantu no baditu ntabwo ngira ari sibyo na propose nabo bicanye bandi afite nk'abo bakabarebe biruga bi birata hirya no hino erega umuntu nakoreshe umutwe we ahabwe ibye yakoreye n'ubwenge bwe n'amaboko ye ariko ntibavuye ngo bagiye gufata ubutegetsi ari kugira ngo bazakire barushe ba Rockefeller n'ubyo bari bafite ari abantu babikoreye muri Leta zo ubu nibyo bashaka n'abantu babajura ariko nibareke gukomeza gukamura abanyarwanda no kubashyira hasi babakubita babambura ibyabo bababwira ko igihugu ari cyo bakibohoje ko ari icyabo ibintu turabirambiwe niba rero badashaka izindi mvururu no kurengera abanyarwanda reka nongere nsubire mu ibingibi niba badashaka izindi mvururu no kurengera abanyarwanda nibegure baveho natwe abaturage tuzabashimira ko beguye ntabwo tuzabishyuza ngo nimuzane nimuzura abo mwishi ntabwo bazabishobora byo ntabwo byashoboka niba bavuga ko bashaka kwigira muri Leta zo naho bagiye bahisha amafaranga tuzabwira tuti mugende babyeyi cyangwa si mugende mujye mubikuraho duto dukeya muze mwumvise mu Rwanda mubeho nk'abanyarwanda ariko mutategeka naho ngiwe ni iyo solution nabona intambara zigomba guhagarara ndarangiriza kuri iki ngiki cyumwe ku bibazo bye imyifatire tuvugiye ya LDI hamwe nabo turi kumwe ko ngira ngo abantu bamwe ntibazajya bakonfonda impuzamashyaka n'amashyaka hari impuzamashyaka n'amashyaka kuko nta wanyigisha iby'impuzamashyaka nazikozemo twaje nyine nk'ishyaka ariko hari n'ayo mashyaka twumva twahuza ibitekerezo ayo ngayo arazwi ntabwo tuzavuga ko amashyaka yavuze ko abanyarwanda bashyira hamwe nk'ishyaka rya RRM amagambo Sankara yavuze kugira ngo azibagirane ibyo byabari ibindi kuko yari rusange ibyo bitekerezo yabishingiye n'abandi batanze ibitambo nk'umuririmbyi Kizito Mihigo ntawe uzamwibagirwa ibyo tuvugira aha ngaha byose we yabishyize mu ndirimbo urumva ni abantu rero twebwe dushaka kwica nk'uko Kagame yabigenje Kagame niba yari umukirisitu ngira ngo bari abakirisitu bagatolika ashobora kuvuga wenda ku mutima ntasakuze ntabivuge tuzamenya ko yabivugiye ku mutima yakwicuza ibyaha byose yakoze tukamureka yashaka akagira iwabo mu Nduga aho bahoze niba ari mu Nduga ari mu Kabagara hari simbizi akabaho pe cyangwa se akaguma hariya yafashe sinzi iyo sambu yari iyande hariya ku kiyaga cya Muhazi n'abana be n'ikiri akabaho neza frafu twebwe ntabwo dushaka abantu ntabwo intambara ariyo ngombwa ikumvikana ubwabyo ariko biramutse rero bidakozwe umuti ni umwe umuti ntabwo ari ni ngombwa kuzafata imbunda tuzemera gutanga ibindi bitaho tuzahaguruka duhagarukane n'imizi duhagurukane na ya myobo sinzi uko bayita iriya myobo bubakiraho ya mbere ibasize inzu z'amatafari tuzahagurukana nabyo intambara ibi intambara ya Rwanda turaswemo niyo bazarasa miliyoni ariko tugomba kubohoza igihugu cyacu nabo igihugu cyacu kubashaka kuba icy'abajura n'abicanyi nuko mbibona abajura n'abicanyi nibareke ubwo bujura n'ubwicanyi ntacyo tuzabatwara uzavuga ngo afite icy'abatwara nuko nawe azabashaka ko dukomeza izo ntambara kewe nuko nkuko nasubiza ikibazo cy'uriya musore urumva se ikindi cya nyuma rero ni ikihe ntabwo nkumva ndabona imwe ikubitana ariko si nkumva ndi gufunga mikoro kugira ngo natere urusaku ni ikivuga yuko mwagishubije ariko kivuga yuko ari ubuhe butabera bugomba guhabwa abari ku butegetsi ubu ngubu mwagishubije ahubwo twihuse tugiye ku kibazo cy'undi munyamakuru ni ibibazo bigeze kuri bibiri aravuga ati ubutegetsi buriho mu Rwanda buvuga ko nta mpamvu n'imwe iriho yuko abantu baburwanya ko hari ubutegetsi mbese bwujuje demokarasi bwujuje ibyangombwa byose ko nta mpamvu
abantu baburwanya bafite noneho akabaza tese mwebwe mutavuga rumwe n'ubwo butegetsi mufite impamvu zigaragara zigaragaza ko ubwo butegetsi bwananiwe bwananiwe bwarananiwe abatabivuga naba butinya ariko twibwe turabivuga bwarananiwe naho kuvuga ngo mu Rwanda ngo niko bavuga n'abategeka niko bavuga ko hari amahoro ko nta mahoro ari mu Rwanda icyo ni icyambere nabivuze mfite amafoto hano y'umukecuru arira kuba mushyize inkoni mu kibuno urumva ibindi n'abantu birwa barira bo muri kandongo abo twabavuze abandi ni urugero rwatanzwe n'uriya mudamu avuga ati umugore wa mirimo madamu mirimo abandi ko nibagiwe nibagiwe madamu rwigara we yavuze n'amagambo ndashobora kuzibagirwa eh si gitangaza se ntabwo bariya ntabwo aribo twari dutegereje rega twari dutegereje abanyarwanda tugomba kubana nabo ntabwo aribo baje rero twabibeshyeho nibakagire ngo byose turabizi reka rero kuri iki kibazo cy'uwo musore mvuge ko mu Rwanda abavuga ko ngo nta kibazo gihari naba ari ku butegetsi bidama ntabwo ari abaturage babivuga abaturage nabo batabivuga bameze nk'aba bandi birwa bakoma amashyi bamwe bamburwa iki n'abandi basa nabo abo ni ibyabo bafite ibyo by'amabondo nibyo bagamije ntabwo bagamije ibyo gukunda igihugu bariya ntabwo bakunda igihugu namba gukunda igihugu ntabwo ari ugukomera Kagame amashyi wamubona ugasinyika amenyo reka ntiwazi nabeshya ugatangira ugahamiriza nka wa munyaruhengeri umwe wahoze ari umudepite sinzi izina rye ibintu nk'ibyo ngibyo hari donc twebwe reka nkubwire kuri iki kibazo rwose mbi bref twebwe ntabwo dushobora gukora tuvuga ko mu Rwanda hari amahoro hari intambara y'iteka abaturage barababaye babuze n'igihugu bashobora guhungiramo n'abahungiye muri Kongo baragenda bakabayora bakaza kubafunga cyangwa se bakabica urumva si uguhungira Burundi Burundi haracyari ikibazo sinakwemera ko n'abanyarwanda bahungira Burundi yewe ndamuzitegeka rero si ugutegeka sinategeka ngo abanyarwanda bahunge ibyo guhunga rero byo ntibirimo ikintu twebwe uko tubibona twebwe muri RDI ntabwo ari amabanga tubona ko imbaraga za rubanda zizazana imibanire y'abanyarwanda tukabana neza nyine nk'abanyarwanda tutari abanyamahanga abahungu n'abahutu ngo bane n'abatutsi rero mwabigize amoko nyine navuze ko muzajya muvuga imiryango nta kindi kizabirangiza Kagame we niba yumva ko yazanye amahoro reka mubwire niba yarazanye amahoro twese tukaba tuyakunda ni yegure ntabwo amahoro apfa ni yegure nitubona hari umuntu ushaka gusenya ayo mahoro ubwo ari umugabo cyane tuzongera tumuhamagaze utizana ya mahoro yawe dore barayakandagiye ni yegure niyegure tujye muri demokarasi tujye kubiza kubije Rwanda turabana se ntabwo turabana ikindi ngo ni ikihe iminwa irakubita ariko si ibimenyetso dufite bigaragara ari bubi ibimenyetso dufite icya mbere nditangiriraho iyo mubabwiza si bumva mbwejagurira hano ra bavuga aya magambo koko ntasoni kubaza icyo kibazo ni ukugira ngo abantu batwumve se abanyarwanda bahunze ni iki nabivuze kare abo yacuye basubiyeyo wari ubizi basubiye mu buhungiro uwo mugabo niba aba mu Rwanda umubwira azajya kuganira na barafinda azajya kuganira na barafinda amubaze yumve n'umubyeyi ni ukuvuga muka barafinda ibyo yavuze bagombye kugurisha inka zabo bari bafite ariko ntabwo bari bazi ko bazahura n'umuruho nk'uriya Kagame yarabacenze nyine none ko yacenze Kigeli aracenga Kigeli n'abashatse kuvuga ko yataha akabasenyera ibyabo abatutsi bafashije Kagame mbwira n'umwe waba uzi mu bamufashije uri mu Rwanda bayeho amahoro nini Rwigara yarapfuye urumva yaramufashije kugira ngo abanyarwanda bataye twese twari tubishyigikiye ko bataha ariko akavuga ati n'uwo mwami azatahe ntakaba umwami ariko muzamwubakire mu mfatire za yarakoze se kaje guhakwa sinzi ibye uko byagenze yifiye mu Rwanda ari kumenya barashyize ubujeni ku munwa yatanze bike se Rujugiro yaramufashije none Rujugiro arara mu ndege abungabunga hirya no hino nk'abadafite ibintu mu gihugu cye yavukiyemo yarerewemo yakuriyemo kuki bataza n'abandi benshi hari uwo nzi witwaga Mico bamwitaga Miko muri Kongo yaguye inaha ngaha yanga kujya guhambwa mu Rwanda yafashije FPR ku buryo bwinshi ndashaka kuvuga ariko yamwimye n'uko ngo yakora sosiyete
ya za communication yarazi warabyifatira ariko bya Kagame ntago ngiye kwirwa mirondora ikindi abamufajire kamvuge se ndashonga wonyo yamukoreye akaje no kubyivuga ngo yaramurashe ngo niwe wamurashe ngo nibyo ngo nta bindi uyu munsi muramushaka iyi ntabwo rero ngiyewe numva ibyo bya president Kagame yo kuvuga ngo ngo yatanga amahoro nta mahoro bashobora guha rubanda ngiye bicyo nyine subiremo Kagame ni yegure avuye kwa ayo mahoro asigiye rubanda rubanda ituranye abayobozi yishaki muhumure muhumure rwose abantu bato turabazi ibitekerezo byanyu turabizi muzatora umuntu mushya w'umusore mushyire ku butegetsi abategeke neza niyanga mu muvaneho icyo gihe muzaba mwari muciye ibingibyo bya biba mu batwe by'abahutu n'abatutsi muzatora uwo mushaka yaba umuhutu yaba umututsi mutore mushyire ku butegetsi abategeke ariko muve muri uyu mucafu turangize kimwe cya kane cy'ikinyejana tudashyira umutima mu bitereko none ngo twakomeza dutyo ngo Kagame abyumve niba arwaye ariko aracyumva ndabigize nta nta bindi twebwe ntabwo ari ubutegetsi igihe twagira mu ngufuzi ntabwo ari ubutegetsi mu rwanda yo mu rwanira mana narabaye nk'umukuru w'antuza wose w'antuza wari wa uyu harya mu president n'uwo wagiye muri Kongo akagoyo yari yafashe ubutegetsi sindi kugabo rwose ntabwo ngiye najya muri bene biriya yirwa uriya ninjye wamuvanye muri Kongo nohereza indege ya Rondi kumuzana arabanza aranga uriya arabanza aranga ngo ntashaka kuza nohereza yo darera rongera none aramuzana bajya bamushyira muri hotel amahoro barambwira ati barahamutsinda muhamagare mu byari muri Meridien wenda niho batashobora kuza kumutsinda umuntu wabimbwiye n'umuntu w'umusirikare w'umutima niwe wambwira ati barara bamwisha ndamuzana ariko we ntabizi ibyo sinigeze mbimubwira ariko ugira ngo ukuntu yikaraga yigize igitangaza aho ngaho muri yo guverinoma nta mwene wabavugira nuko amoko bamenshi nyine yaba amoko y'abamvura iki ni bene abo ngabo mureke rero turekere aha ngaha nkaba nibwira ko igihugu gishobora kuyoborwa neza kurusha uko kiyobowe ubu nkaba mvuga ko nta bumwe buri mu Rwanda ku ngoma ya Kagame nkaba mvuga ko n'impunzi zahunze muri 1996 abaje basubiye iyo bavuye kubera ko atabishoboye ariko we yarakize ibyo yashakaga ukiraho yarakize pe akize ku buryo bubiri ku buryo bw'ubugome yica uwashatse igihe ashakiye no ku buryo bw'imari yumvira abashebuja bamusizeho bajya kubaga Kongo akayibagira ibisiga n'ibisimba reka rero ibyo ngibyo sinakwirwa mu bijyaho abanyarwanda bararambiwe ubutegetsi bw'imyaka 26 murakoze cyane reka rero tusoze hari ikibazo cya gatatu wenda ntigitinda kuko yakibajije yabaje atese hari impamvu nk'ishyaka RDI mwereka amahanga ndetse n'abandi bantu bose zishobora kumvisha leta y'u Rwanda ko ishobora kwemera ibiganiro ikagirana ibiganiro n'abatavuga rumwe nayo impamvu hari impamvu cyangwa se ibimenyetso byakerekwa amahanga byakerekwa n'abandi bantu bose na leta y'u Rwanda ikabyemera hakaba ibiganiro byatuma iganira yicara ikaganira n'abatavuga rumwe nayo reka rero tureke ibyo by'amahanga twasabye independence turayibona sibyo ibyo by'amahanga ni nabyo binaduteye nibyo bidukerereza kuko murabyitiranya byose ayo mahanga yaradutegetse ayo mahanga kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe 1990 batugize abaja bamwe dutakara muri mu nyanja ya Atlantika hatakayemo miliyoni 10 abandi bajya gukora imihanda bahinga ubunyobwa bahinga ikawa bahinga iki nta byo batakoreye abo bita ngo Amerika du Nord na Amerika yo hepfo urumva no biriya ntabwo rero aya mahanga mwakomeza kuyizera ntabwo abashinwa bagiye ku butegetsi ariko bavuze ngo bategereje amahanga mwagutse tubunga umwaka w'igihumbi kimwe 1928 hamwe n'abagenzi be bafashe intwaro barwana inkundura baza gutsinda abakoloniyaliste hanyuma 1949 bafata ubutegetsi none ubu ngubu basigaye bakora ibigendajuru biriti by'abanyamerika kandi abantu babo bararya bagahaga twebwe tukiri abana batubwiraga ko barya inda bakaba batunzwe n'imigano ibyo rero by'amahanga mu byihure ntabwo abazungu babitayeho mesiyo iyo muvuga abahanga amahanga niyo nk'ayo yo mu bufaransa bakubwira ngo abantu bavuga icyongereza uwo ukaza uvuga ngo nibabahe directeur general uvuga igifaransa ngo niho ngo Kagame azabaha ibyo muri Congo amahanga murayabwira iki nayo ngire mbisubiremo mwese mugomba kwishyira mu bwonko ko mwebwe mwishyize hamwe
regime ya Kagame itamara amezi atatu mwebwe ubwanyu ariko iteka no kujya gupfuka imbere y'umuzungu reka dukubita ibipfukamiro hasi reka tumubwire tujye no kubogoza turire inkotanyizo hari ibyo zakoze koko ni umugambi bari bakoze umugambi w'abahutu nabicanye n'abantu babi cyane baratwirukanye byagenze gutya hari bamwe bagiye badashaka gutegeka n'abahutu sinzi nibyo ingi byo mubizi ngenda bizi hari abantu bavuze bati ntabwo dushobora kuzategekwa n'umuntu yaba ngo muri republika cyangwa iki bizashoboka kandi kuko urebye ibyo bakoraga ntabwo byari gushoboka ntabwo ushobora gukeneraho aho bakiri ntabwo narahezwe mu ngubyi ndi umutware hanyuma nzajya kuvumba wa wundi wanshyiraga mu mujishi ariko namwe murasetse wese wabikora hari abantu bamwe bahunze ibintu nk'ibyo ariko aho igihe kigeze ubu twebwe ingabo ni rubanda twebwe imbunda ni rubanda tuzahagurukira rimwe ntabwo azatumara hazatanga ibindi bitambo ariko igihugu ni cyacu yewe nuko nguko mbibona none se abafashe imbunda hari aho mwaba mwumva baba bafashe n'izingara mwumva imyaka ishize ari ingahe bazongera bamare ikindi kinyejana nako kimwe cya kane cy'ikinyejana b'imyaka 50 abantu babeshya ngo bararwana n'ubutegetsi uriya arega mubwe bamubutu bagiye barwana ariko umuntu ntabwo yigeze akora intambara yagerira wabonye yatsinzwe n'abantu bavuye muri Uganda nibo baherekeje abandi baramutsinda neza aragenda bazana uwo bakoresheje bukeye nawe baramuniga kugira ngo babone uko biba bafata ibyabo bashyiraho akana ke k'agahinja barakarira barakorora ariko sinakubeshya barakomeza bariyorera ngo ariho umwana wa kabiri wa hehe urumva mwebwe rero igihugu ni icyanyu niba mudashaka izindi nyigisho mujye munya ko igihugu ari icyanyu nimuze dushyire hamwe tuvuge ko ubu butegetsi tutabushaka tubivugire mu mahanga tubivugire no mu gihugu icyo azakora asa amagambo azakoresha amasasu nakoresha amasasu turi mu gihugu ubu ntihazabura abatuguhuka nariko tuzarwanisha amasasu ibyo tubikoze ntabwo yadutsinda ntibishoboka ntabwo yadutsinda ntabwo azatsinda u Rwanda rwose ruzaba rwarakaye ari abo bahutu n'abatutsi batigeze bashyira hamwe wenda muri iyi minsi yashize bazongera bashyire hamwe ariko barwanya umubisha kandi azatsinda byanze muri majisikire bikunze amagambo ya nyina ayo ngayo ndangiriza aho nta n'imyenda ndagira ngo rero mbashimire cyane ubatukomeje gutanga imisango warajya wenda kubasezerera njyewe ndagira ngo mbashimire cyane ku bibazo byo gutinyuka mwabajije byerekeranye n'imibanire y'abantu byerekeranye no gushyira hamwe mu gihugu cyacu byerekeranye n'ubuyobozi bwa Kagame byerekeranye n'indwara afite twabivuze twerekeranye kandi dusaba ko yakwegura akegura neza ndetse agasaba ko abanyarwanda bashyira hamwe ariko bakabana mu mahoro kandi bakagira na demokarasi niwe murage wonyine afite yatanga undi wo kurwana yararwanye bihagije abazungu bazabimushimira abanyarwanda bazabimushimira ni bake cyane ariko abazungu bazamukomera yombi bati twari twagutoye twarakumenye twadukoreye ibyo twashakaga gukora Kongo twarayisahuye ntabwo tuzabona undi muntu nkawe nicyo kitubabaje ariko tuzongera guteza imvururu ntabwo umuzungu azongera guteza imvururu nyuma ya Kagame haba muri Kongo haba i Burundi haba no mu Rwanda abantu bazashyira hamwe kandi bizaba ibihugu byiza murakoze cyane ndabashimiye nkaba nashimira cyane umuyobozi w'ishyaka RDR Rwanda rwiza ikiganiro cyiza cyuzuyemo inama zo gufasha abanyarwanda baba bari imbere mu gihugu n'abari hanze ndashimira abanyamakuru nabonye twaturutse ku migabane yose ni ukuvuga Amerika Afurika n'Uburaya ndetse no mu gihugu cyacu imbere akaba ari ubwa mbere rwose numva abanyamakuru b'imbere mu gihugu biyemeje kuzana ibitekerezo by'abanyarwanda bari imbere mu gihugu kugira ngo babibaze abanyepolitike bari hanze ibyo nabyo ni byiza kuko byubaka ibiraro nimba ariko nabivuga cyangwa se byubaka amateme ahuza abanyarwanda twese kugira ngo turusheho kungurana ibitekerezo tugire igihugu cyacu cyiza tukaba twabashimira kandi twizera ko icyo atari ikiganiro cya nyuma ahubwo ari intangiriro tuzagira n'ibindi biganiro kandi n'igihe cyose muzakenera abayobozi b'ishyaka RDI ku buryo bw'umwihariko muzabona mukavugana nabo tukaba wenda ntarangiza kuko nubwo
umuyobozi w'inama ya bayenko dusezera dufata umwanzuro ariko namuhe ijambo ryo gushimira abanyamakuru bigomwe akazi kabo bigomwe kandi gakomeye cyane cyane abanyamakuru b'inyamakuru mpuzamahanga ndetse kenshi tudakunze kubona nabo bitabira iki kiganiro cyacu nkumva rero ijambo nariha umuyobozi w'inama noneho tugasangizira naho murakoze urakoze cyane kusubiza ijambo icya mbere nuko turi kumwe ngira ngo mbanze mbitwareho ku biganiro nk'ibi ngibi tuba tumaze iminsi tutabikora twafata ijambo tukarigundira mu bimbabarire cyane icyangombwa wenda nuko mwa bamwe mwumvise amagambo mvuga nsubiza ibyanyu icyambabaza nuko nava hano mugenda bese muvuga muti burya ntabwo yabisobanuye neza nuko mbabarira ikindi rero mbashimira cyane cyane abanyamakuru ndabashimira cyane kuba mwitabiriye inama yacu kandi mukatubaza n'ibibazo bituma abanyarwanda bashobora gusubiza umutima mu gitereko ibintu byo by'ubutegetsi muri Afurika bikunze kunanirana ariko urubyiruko abanyarwandakazi aho muri hose nimwemere mushyire hamwe abantu ntibakabakangisha muko banyamwinshi bake abategetse kera abatarategetse iyo mubivemo mwumve ko muri abanyarwanda mushyire hamwe muhanyuma ubutegetsi buriho buzivanaho rwose kandi buzavaho neza twavuze ko kubusezerera atari kubusezerera n'induru nono ni ukubemerera tuvuga tuti mutanze umuganda kugira ngo abanyarwanda banyure hamwe kuko mwari mumaze kurambirana ariko muzature mu gihugu cyanyu nawe muzakigiremo amahoro n'amahirwe tugiye kubazana bityo rero abanyarwandakazi namwe ba journaliste abanyamakuru mwakoze cyane kudutega amatwi no kuba mwaje mu nama yacu imana ikomeze ibarinde muzabe mu gihugu cyiza kigira uburumbuke kigira umubano mu bantu hanyuma kigaha n'amahirwe abazakomeza kukiyobora mu bihe tuzaba tutakiriho murakoze murakoze ndumva ngo twabasezerera bashaka kuba bavugana na perezida ku buryo bw'umwihariko nabo bamubwira mu ku bundi buryo asigaye tubifurije ibihe byiza ubona ubutaha